bava n'imwe mu twumva mu mpande zitandukanye z'isi reka mwese dusuhuzanye ngo uwiteka duhire uyu ni wa mwanya mwiza agezwaho ikiganiro na bene so bivugurura n'ubugorozi iyi ni wa munsi mwiza mwateganirijwe hagezwaho ibiganiro bitandukanye ko rero bikaba bisaba ngo mube hafi mu ntekerezo muduhe umwanya kugira ngo n'iri jambo ry'imana ribashe kubafasha muri uyu munsi turaganira ku nsanganyamatsiko irebana n'ibitangaza aho isanganyamatsiko iza kutubwira ngo mbese ibitangaza ni ikimenyetso cy'abakorera imana by'ukuri iki ni ikibazo buri wese yabasha kwibaza cyane ko mu myizerere myinshi itandukanye afitiye imyumvire aho ibitangaza ari igihamya cy'umuntu ukorera imana n'ubwo yewe avuga ariko agakora ibitangaza yitwa umuntu w'imana rimwe na rimwe mubona ko hapangwa n'amateraniro cyangwa se ibiterani muri ayo madini bakongeraho ngo hari n'umukozi w'imana uzakiza abarwayi agakora ibitangaza kugira ngo bakunde bakurura abantu ese koko ibi bitangaza byaba bigaragaza abakozi b'imana nyakuri reka na none mutube hafi mu ntekerezo udutege amatwi kugira ngo twifashishije ibyanditswe byera turebe iki ikinyandiko zivuga kuri ibi bitangaza ntabwo ndi njye ahubwo iburyo bwanjye ndi kumwe n'umuvandimwe kizareho nidasibwange ndi kumwe n'umuvandimwe nta rero ntakiritimanaemmanuelibagire kudufasha mu gusesengura iyi ngingo mu buryo bwimbitse kugira ngo tuyisobanukirwe njyewe muri kumva nimuhagaze mbuhele patike mbere yo gutangira ikiganiro kuko hari iby'imana tugiye kwigana reka tubanze tuyiragize ngo ibane natwe muri iki kiganiro tubikorewe na imana aho muri reka abarabishobora imana dusenge urakoze muri wacu turagushimye cyane kuko watukeneye aka kanya ngo twunguke ubumenyi mu ijambo ryawe ryiza ryiza rihindura uhabwe icyubahiro tujye kuganira kuri iyi nsanganyamatsiko ngaho icyo wayivuzeho wari icyo tukibwire rubanda kandi twungurane ibitekerezo ukingure n'imitima yabaye akahebwe yumve ibyawe kandi yumvire tuyisabye mu izina rya yesu amen nk'uko twari tumaze kubabwira reka tujye ku nsanganyamatsiko yacu nk'uko twari tumaze kuyibabwira tubabwira ngo mbese ibi bitangaza ni ikimenyetso cy'abakorera imana by'ukuri reka nanone tubashe kubyinjiramo neza twifashishije ibyanditswe byera biba n'umwuka w'ubuhanuzi reka ubwayo turebe iki iyi nsanganyamatsiko ubwayo tuyifashijwemo n'umuvandimwe nta kiruta imana aradusobanurira ibirebana n'iyi nsanganyamatsiko mbese ibitangaza ni ikimenyetso cy'abakorera imana by'ukuri ijambo ry'imana ryaba ribivugaho iki ngaho muri make yatubwira ko ijambo ry'imana ribivugaho eee murakoze kuko iyi nsanganyamatsiko turi buyivuge twisanzuye tukimbika reka aha mu mwinjiro dusubize iki kibazo muri make cyane kibazo ngo mbese koko ibitangaza byaba ari ikimenyetso cy'abakorera imana by'ukuri ibitangaza ntabwo ari ikimenyetso nubwo turi bubyimbikeho yenda natanga ubusobanuro bugufi bufatika ni uko abimana b'ibihe byose bakoze ibitangaza babaga bayobowe n'umwuka w'imana none mu rwandiko rwa mbere rwa yohana igice ni icya kane umurongo wa mbere uwo mwuka w'imana uravuze ngo bakundwa ntimwizere imyuka yose ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku kuimana nk'uko abantu uzwi b'ibinyoma benshi badutse bakagera mu isi niba umwuka w'imana uyobora abana b'imana bakora ibitangaza uyu mwuka w'imana akaba ari ariwo uvuzutiwe banabanjye mu musenga banabanjye muyobotse iby'imana ntimwizere imyuka yose kuko hari n'abantu uzwi b'ibinyoma baje nabo bafite indi myuka niba umwuka w'imana ashidikanije imyuka akaba atubuza kwizera imyuka yose ubwo birumvikana ko n'ibitangaza byose ntabwo biba bikozwe Imana ku bw'ibyo ibitangaza ntabwo ari ikimenyetso Imana by'ukuri ikindi nongeraho ni uko abazasoma mu rwandiko rwa mbere rw'abakora into igice cya cumi na gatatu aho paul yavuze ngo nubwo navuga indimi ujya no kuvuga indimi ni igitangaza ni ubuhanga ubahawe n'imana nkahanura nkamenya ibihishwe ni ubuhanga uba uhawe n'imana nacyo nigitangaza ngo ariko singire urukundo ngomba mpindutse nk'umuringa uvuga nk'icyuma kirenga ngo byumvikane ko hari n'abantu bavuga indimi hari n'abantu bahanura hari n'abantu bakerekwa ku isi hari n'abapfumu nabo aho rikaka umupfumu rwose muri ibi bihugu bya gipagani habaho abapfumu bapfuma bapfumapfuma ibintu bigakoreka kandi atari imbaraga mvajuru ntabwo rero ukoze igitangazo ukoze igikomeye ukoze igitangaje nta ba majisiye babaho na kera twarababonaga abahekenye inzembe bagacira ibipapuro abahekenye inshinge bagacira ibitaka abafatisha imodoka amenyo bakayatsa ntigende uvuze ngo ukoze igisa n'igitangaza wese yabaye umukozi w'imana nabo twabashyira ku rutonde tukabayoboka rero igitangaza si ikimenyetso wabaye umukozi w'imana aho ni muri make nibaza ko nitwimbika niho turaza kubimenya neza murakoze arakoze umuvandimwe wacu kuduha intangamarara mu birebana n'insanganyamatsiko nibwira ko noneho twaba tugiye kuyinjiramo neza musabwa kuba hafi mu bwenge gusa bigaragara neza ko iyo dusomye bibiriya si bwo bwa mbere ibitangaza byaba bikozwe mu yandi magambo ntabwo ibitangaza turi kubona uyu munsi ari ibya mbere ahubwo niyo dusoma ko mu nzandiko za Mose hari ibyagiye bikorwa no mu zindi nzandiko witwa sedekeya we umwami ujya kurwana yacurishije amahembe muri ubwo buryo noneho reka umuvandimwe wacu cyiza heya tubwire ni gute abera ba kera bakoze ibitangaza cyangwa se ni mu buhe buryo abera ba kera bakoraga ibitangaza murakoze abatubangirije bakoze ibitangaza mu gukiza mu kurokora mu gukenura ndetse akenshi cyane bagiye babikora bashaka kugira ngo bagaragaze imana n'ububasha bwayo mu kwemeza abantu ko imana iriho kandi ikora ibitangaza ikanakiza twatanga nk'urugero mose igihe yatumwaga kwa farawo mu gice cya munani no mu gice cya cyenda cyo kuva yerekanye imana agaragaza ko ariyo yanamutumye nibyo bimenyetso yabanje kwerekana kugira ngo byerekane koko ari intumwa yahagurukijwe n'imana kandi ko yayobowe n'umwuka w'imana yasabwe kugaragaza ibitangaza imbere ya farawo biyobowe n'imana ndetse kugira ngo ataza kwitiranywa n'abandi nabo bakoraga ibitangaza by’urwiganwa we hari ibyo yateje kandi aranabikiza hari ibyago yatezaga nk'ibihano ubundi yambaraga yabimukoresheje ikongera nanone ikamushoboza no kubikiza iki cyari ikimenyetso kimwe cyashaka kubereka ko imana ishobora guhana kandi igakiza nanone iyo turebye eriya eriya umuhanuzi nawe yakoze igitangaza cyo gukiza umupfakazi w'izerefati amukiza inzara ahereye ku gafu gake yari amusanganye mu kibo yari yarazigamye nuko uko amurinda iyo nzara yose bwari uburyo bwo kumukiza no kumurinda ndetse si we wenyine gusa na Elisa umuhanuzi yakijije ubugumba umugore wari warabuze urubyaro nawe umushumi we mukazi amuha urubyaro umwana yamuhaye umunsi yapfuyeho uwo mupaka uwo mugore yagiye kongera gushaka uwo muntu w'imana kugira ngo amuzurire uwo mwana amumusubize kandi yarabikoze amuhumekeraho aranamusengera aramumugarurira sibyo byonyine yesaya nawe yakijije hezekiya iminsi yo gupfa kwe iragaba iro yo kubaho kwe irongerwa maze akizwara upfu ubwo yari arwaye ikibyimba ku basomyi muzabisanga muri yesaya mirongo itatu n'umunani ku murongo wa makumyabiri n'umwe ibi bitangazeroro by'abatubangirije byari bibereyeho gukiza gukenura kuzura ndetse no kwerekana imana mu isi ngo abantu nibamenye imana bayibonemo ibisubizo agahinda gashire amarira yabo yahanagure ni muri ubwo buryo na yesu yaje avuga ati yesaya mirongo itandatu na rimwe ku murongo waho wa mbere ku basomye icyo gice cyose muzisomera ndetse n'insanganyamatsiko yaho umutwe w'amagambo uratubwira ngo ibihanura kuza kwa yesu nibyo azakora nawe yaje avuga ati umwuka w'umuhamimana rikure inge nicyo cyatumye uwiteka ansigira kugira ngo mbwiriza abagwa neza ubutumwa bwiza yantumye no kubwirimbo we ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe kandi yantumye no kubwira bisi iyo nibarira kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu n'umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'ubwirabure n'amavuta yo kunezererwa mu cyimbo cy'ubwihebe kugira ngo bahere ko bitwite ibyo gukiranuka byatewe n'uwiteka ngo bamuhe icyubahiro icyo ni cyo ibitangaza byabaga bigendereye ko hari ukubahisha imana mu batubangirije murakoze eee harakoze umuvandimwe wacu ku busobanuro bwiza aduhaye birebana n'uburyo aba kera bakoze ibitangaza noneho umuvandimwe wacu nta kiritimana nawe aradusubiza iki kibazo kibasha kudukura mu rujijo mbese haba hari imana bakoze ibitangaza mu bihe bya kera murakoze bo nta kuri iki kibazo umuvandimwe ambajije mfite icyo nongera akuru uku kuntu abera ba kera bajyaga bakora ibitangaza icya mbere abantu bagomba kumenya bwabaga ari uburyo bwo guhamiriza rubanda ngo bizere ko uwo muntu akorerwamo n'imana yo mu ijoro nibyo byabaga ari umugambi bwabaga ari uburyo imana inyuriramo kuko niyo niyo mugira neza niyo yitaye ku baturage bayo bo ku isi ngo unyure mwuwo mukozi wayo rubanda bagubwe neza akaba ariyo mpamvu kuri uyu elisa bavuze ubwo muramubonye mu gice cya kane cy'abami ba kabiri ahaye umushumi w'umwana apfuye aramuzuye ngo urumva ko uwo muryango habayeho impundu z'ibyishimo kubera ibyiza bari bakorewe si icyo gusa mwaramusomye ukuntu abaturage bari batuye mu gasantere keza ariko hakaba nk'akagezi gatuma barumbye kandi n'inka zikaramburura uwo mugaragu w'imana ako kagezi bo nubwo yakavuye agafata amazi agatoba mu kunyu akavura ariko sinzi ko iyo yaba ari kure ku buryo n'ibumoso wa none twajya tuyikoresha tukavura imigezi ibishye ahubwo hari imbaraga mvajuru n’ubwo n'ubwo yanyuremo icyo kimenyetso gisa no kuvura yamukoreshaga ubwo ni uburyo bw'igitangaza imana yari imuhaye nk'umuhanuzi wayo si gusa yari afitiye n'akamaro ishyanga nk'igihugu kuko iyo babaga baratera isirayeri yabaga afite amakuru akayababwira kandi batapanza hari cyangwa ngo habe hari dorone iri kumuhereza amakuru nk'uko ziriho ubu zikorana na satelite ahubwo imbaraga mvajuru imenya ibihishwe yamukoreragamo ibyo nigitangaza uyu muntu w'imana yakoze si gusa hari n'umupfakazi wamusanze umutware we yari yarapfuye ari mu ideni noneho abishyuza baje kwishyuza reka njye mvuge ngo banezezwa nuko abuze ubwishyu kuko bari bagambiriye gutwara abana be b'abahungu bakabagira imbata kandi urumva nk'umuntu w'umupfakazi utwo duhungu dukungutwe nitwe yari yishingikirije ukumva batujyanye tuzabe imbata by'iteka ryose kari agahinda kiyongeye ku kandi uko uwo mugaragugu w'imana amutegeka gutira ibintu arabitira aramufasha mu buryo bw'igitangaza bya bintu byuzura amavuta yahera yahenda n'uyu munsi arahenze nuko aragurisha arishyura ashora n'imishinga aho uwo mugaragu w'imana anyuze aho anyujije icyo gitangaza haba amahoro ishimwe n'umunezero si ibyo gusa muribuka ko yigeze ajyana n'abana gutashya ishoka batiyigwa muri Yorodani murabona namwe icyuma kiguye mu mazi ntabwo cyagombaga kuboneka hafi kandi yari ndende abana batatse bati ishoka yari ntirano uyu muganga w'imana yari isa ngo ntago ati yafashe aterera mu mazi babona ishoka irarembye ibitabaho barayishyikira icyo ni igitangazimana yari ikoze inyuriye mu muhanuzi wayo yari batetse ibihaza bitaribwa ibyo intanga cyangwa se imitangatanga kuri bamwe birasharira cyane wanahitwa ukapfa babiriye bigiye kubagwa nabi bamutakiye uyu mugaragu w'imana uravuga ati nta kundi akora igitangaza ibi ibyo kurya bararya baranezerwa ubwo rero ababera ba kera bajyaga bakora ibitangaza mu mugambi wo gutuma igubwa neza mu mugambi wo guhesha imana icyubahiro mu mugambi wo kwimenyesha abatayemera ubwo mubyumve ko iyabaga ari ntego ntabwo bakoraga ibitangaza ngo bishyurwe ntabwo nk'uyu Elisa we akoze igitangaza mu bami ba kabiri gatanu ubwo yarakijije witwa na mpani umugabo w'ingabo za siriya ibibembe nk'uko yari amenyereye ko abavuzi bavura indwara z'akago bahabwaga menshi ndetse bikabakungahaza uyu mugabo w'ingabo aravuga ati reka nguye impano ku murongo cumi na gatandatu haranditse ngo aramugomera ngo abyende cyangwa se aramuhata ngo bishyikire undi aravuga atoya simba ikoraho ahubwo taha ujye kubwira iwanyu mu isi iri ariko ujye kubwira abo iwanyu muri siriya ko mu isi iri dufite imana arananezerwa iki gitangaza kugira ngo gishyire hejuru erisa iki gitangaza kugira ngo kimukungahaze afati iyo mari y'uwo munyamahanga wari uje yanazihetseho abyiteguye cyamenyekanishije imana y'isirayeri umuntu agenda nta n'igiceri atanza kandi akijijwe indwara ikomeye yari na mubi kuko yari mu bagabaga ibitero ku isirayeri bakabazambaguza n'ubwo wari wamurangiye ko erisa akiza akorana n'imana ni akana k'agakobwa yari yaranyuze baragiye ku rugamba bagatandukanya n'ababyeyi baragahangayikisha ariko niko kamurangiye kuko kari kazi imana ntashya n'umujinya nuko umugaba w'ingabo za siriya arakira imana iramenyekana ntabwo ari iriya wamenyekanye ngo age atanga n'amatangazo yiyamamaza yirata, yishyira hejuru nk'uko aze hariho akazi imana imukoreramo kuko impano z'imana iduha ni iziduha uko ishaka kandi ikatuyobora mu kuzikoresha ntabwo aritwe tuyobora ngo dutange n'amatangazo rero ni umuyobozi w'iki kiganiro numvise ariyo ngingo naheraho mwene data kugira ngo abantu babimenye ko ibi bitangaza byose byatumaga imitima y'abanyamibabara abanyabyago iririmba nk'uko bitubwiye hariya mu ba mbere cumi na karindwi ndetse n'igice cya cumi n'umunani namwe mu muremure mupfakazi salefat inzara yari igiye kuzakumbanya kuko ibyo kurya byari bigeze ku musozo umutima we wararirimbye ako kanya ke bagubwa neza mwumve umugambi w'ibitangaza by'abera ba kera si ukwiyamamaza kwimenyekanisha kwikungahaza ahubwo babaga bagambariye ngo imana imenyekane abanyamibabaro bagubwe neza abarwayi bakizwe mbese imana ihimbazwe impundu z'ibyishimo zivuge muri rubanda ngo uw'umugambi wabaga ari uw'ibitangaza bya kera ni mbibutse n'iki gitangaza imana yakoze ikanyurira kuri kuri yesaya akaza agategeka ngo ngo heze kiya ngo rebasekura imbuto z'imiti ngo bapfukire ku kirashi si nicyo gusa muri iyo minsi ihari hashize igihe agowe yunamiwe n'ingabo za sena kerubi ariko ku bw'umuhanozi w'imana araza abwira heze kiya ati izingabo nta bundi uzongera kuzibona mureke arazikumbanya ibyo byose imana yagiye ikoresha abagaragu bayo kwaro kugira ngo rubanda abanyabyago abanyamibabaro imitima yihebye bishime n'imana imenyekane ngo kuko abera ba kera bakoraga ibitangaza muri makeya noneho ku kibazo mwambajije nyirizina mwambajije niba haba hari abatubaho imana ba kera bigeze bakora ibitangaza barabikoze ndatanga ingero zitari nyinshi ubwo munsi umugaragu w’Imana, yakoraga bya bimenyetso data yatubwiye ndavuga bimwe muri byo yemeye ko ahatera inda ibibugu umuryamo urubura imigezi ihinduka amaraso imirira impanuka iva mu ijuru hatejwe ibyago byinshi bitandukanye ku musozo hapfuy'abana b'imfura muri ibyo muri ibyo byose hari aho imana yamutumye ngo agende ngo ikimenyetso ubwo ngo ngo ni mu kuva igice cya karindwi umurongo cumi n'umwe kuva karindwi cumi na rimwe reka homba hasombe kugira ngo abaduteze amatwi bafite na za bibiliya nabo bazifate kampe umunani uwite kabwiramose ni ati farawo ntababwire ati mukure igitangaza kibahamye ubwire uti endi inkoni witwaje uyijugunye hasi imbere ya farawo kugira ngo ihinduke inzoka mose na arone binjira kwa farawo bakora iki witeka yategetse arone ajugunya inkoni ye hasi imbere ya farawo n'abagaragu be ihinduka inzoka faraho nawe ahamagaza abahanga n'abarozi ubwo n'iryo zina abari kumva muraryo ahamagaje abahanga n'abarozi eee ahamagaza abahanga n'abarozi ari bo bakoni konti bayegiputa nabo babigenza batyo babikoresheje uburozi bwabo umuntu wese muri bo ajugunya inkoni ye hasi ziba inzoka maze inkoni yawe ariho ni imiri zabo umutima wa farawo uranangira ntiyabumvira uko uwiteka yari yaravuze ubwo rero ku kibazo bambajije iki ni igitangaza cya mbere cyangwa se ni kimwe mu bitangaza byabereye ku buso bw'isi kikaze kitanoroshye aho abakonikoni n'abarozi bakoresheje uburozi bwabo inkoni zabo nazo zibaye inzoka ku banyumva mwumve ko bari bagerageje ku banyumva mwumve ko aho hari imbaraga nubwo atari imvaje ariko nayo niyo ubwo nicyo gitangaza baragikoze ku basoma bibiriya nibyo mujya musoma mu rwa kabiri rwa timoteyo igice cya gatatu umurongo w'umunani aho pahure yavuze ngo nkuko yane nayambure barwanije munsi ngabo yane na yambure nibo bari bari gukora ibi bintu ubwo paul nk'uwize amateka hari aho yari yarahuye n'amateka yabo abamenya amazina ngabo yane na yambure bakoze ibitangaza inkoni ihinduka inzoka e si ibyo gusa umunsi umwe umwami witwa sawuri w'abisirayeri yatandukanye n’imana imana imuvaho arihe barajugererwa ababisha bamuguye nabi aho kugira ngo hasange imana ajye kuyibaza yigishe inama yishakira abapfumu abapfumu bari bariho mbibutse ko n'uyu munsi wa none abapfumu bariho n'uyu munsi wa none abapfumu bariho hari ibihugu rwose n'ibihugu bimwe byo muri afurika iza za namibiyazi za zimbabwizi za zambia za ngora za tanzania za kongo na hano iwacu hari abapfumu rwose akoze aho reka ka gahindura ibindi bigahinduka kareme iki itariho kikaremeka nibo yasanze rero none aba asanze ni samwe rya mbere makumyabiri n'umunani muzahira ku murongo wa gatatu umutwe w'amagambo uravuze ngo sawuri ajya gushikisha kandi nawe yari azi ko aba bantu ari babi ndasoma umurongo ubanza ni umuronko e uwa karindwi saba urahera ko abwira abagaragwa bati ni umushyitsi kazi njye kumushyikisha abagaragwa baramusubiza bati hariho umushyitsikazi kurendori nuko asa aho ariyoberanya yambara indi myambaro ajyana n'abagabo babiri bajya kuri uwo mushyitsi kazi nijoro maze saba aramubwira ati ndakwinginze nshikishiriza umwuka uguhanzeho unzurire uwo nkubwira naho yari abizi ko hari ibintu by'ibishitani bidafitanye isano n'umwuka w'imana aho baravuze ngo nshikishirize umwuka uguhanzeho ni ati iyo mbaraga mbi ikurimo kuriya ari imyuka mibi arashika ariko igitangaje n'aha ngo uwo yari ashaka ngo yari samweri wari warapfuye we ari umuhanozi w'imana kandi yari yarapfuye hari ibyo abwiye sauri bizamubaho kandi bibi kuko yagomeye imana ni uko amaze kumushikishiriza kuri uyu mwuka umuhanzeho haza ikintu haza ikintu gisa na samweri ubwo ni igitangaza umupfumu akoze ndabihera ku mirongo cumi na gatanu cumi na kane sawera aramubaza ati ubonye arasate nawe ati ni umusaza uzamutse kandi yiteye igishura sawera amenya ko ari samweri arunamunyumika amaso ye aramuramya Nuko uko abaza sawera ati Ni iki gitumye nkubaganiro ukarinda kunzamura saburana aramusubiza ati nihebye kuko abafiritiye aba arwanya kandi mani ikaba yari itakigira icyo insubiza ari mu bahanuzi cyangwa mu nzozi nicyo cyatumye nguhamagara ngo nsobanurire icyo nkwiriye gukora samwera aravuga ati iki kintu mu kumva ko cyabaye peresonifiye muri samweri ariko ntabwo ari we ubimbarije iki ubwitek eyakuretse akaguhindura umwanzi wawe witeka ubwe yagenje nk'uko yabivugiye muri ngeye uwiteka yaguciye ku ngoma ayiha umuturanyi wawe dawidi kuko utumviye uwiteka kandi ntusoze uburakari bwe bukomeye kuba mareke nicyo gitumye uwiteka ubu ngubu akugenza atyo ndetse uwiteka azaguhana azaguhana n'abisirayeri mu bafilisitiya kandi ejo we n'abahungu bawe muzansanga uwiteka agiye guhana ingabo za isirayeri mu ba felicite igitangaza kiri aha ku babyumva ndetse bamwe bo bazi ko ibi bintu ari realite ko ari ukuri igitangaza gihari ni ukubona imyuka mibi ya kidayimoni ihanze ko uwo mugore wa endori iza iremye ikintu gisa na samweri kikavuga nka samweri kigacumburira aho samweri yacumbikiye amagambo y'ubuhanuzi kikaba kinongeye kikigira nk'ikigiye kurengera ibyo gukiranuka kikaba kibwiye aho ngo wanze imana none igihe gusoza ibyo yamvugiye mu kanwa bivuze ngo niyi monde vizibule iyi si turimo aha hagaragara ibyahavugiwe no muri bibiri imbere y'ivuka rya yesu satana arabizi uwahangwaho n'umwuka we yabimuvugiramo buri ibyo cyavugaga icyo ki dayimoni cyahanze kuri uwo mugore cyazuye igisa na samweri cyavugaga ibyabereye mu isi igaragara biboneka ngibyo bimwe mu bitangaza byakozwe n'abantu badafite umwuka w'imana ariko muri bibiri harimo byinshi yenda turaza no kubigeraho no mu bindi bika ariko muri make ngega ibi bitangaza byagiye bikorwa n'abantu babi kandi bigatangaza rubanda murakoze umuvandimwe wacu warakoze ku busobanuro duhaye umuvandimwe cyiza ariwe nidasi aradufasha gusobanura ikintu ese yesu n'intumwa ze baba barakoze ibitangaza niba barabikoze babikoze bate iyo yabanze arebe niba hari n'icyo yakongera ku byo yabivuze kugira ngo bize kwaguka cyane mu bwenge bwa bwaduteze amatwi mbirakoze cyane eee aba mbere bakoraga ibitangaza nk'uko mwene data yabivuze babaga bagendereye kwihindura nabo ngo babe ibitangaza cyangwa batangarirwe maze abantu babarangarire aho kugira ngo imana imenyekane ahubwo akaba aribo bamamara bakamenyekana kandi ubwo wabaga yatandukanye n'imana ni we wayobokaga abo ngabo kuko yabaga yaretse imana y'ukuri burya na sawa mu kujya gushikisha ni uko yari yatandukanye n'imana uwiteka yamuretse noneho nawe abona guhindukirira kujya gushikisha kugira ngo yumve icyo umushyitsi yamubwira mu by'imana yaretse kumubwira cyangwa kumumenyesha ko yari yamuciye imbere yayo kuri uyu munsi rero nanone no mu gihe cya yesu yesu ni ntumwe abakoze ibitangaza nibyo ariko bari bagendereye kugira ngo abantu bakure amaso ku bantu no ku bintu ahubwo bareba imana ibeshaho abantu n'ibintu ndetse inabeshaho byose ni muri ubwo buryo rero nshaka kugira ngo nanjye nsubize iki kibazo kibaza ngo uko yesu n'intumwa bakoze ibitangaza birumvikana ko ibya yesu n'intumwa byagombaga kunyuranya n'iby'abapfumu n'abakonikoni ndetse n'abandi bashyitsi babaga barakoze kuko byo ikinyuranyo kirimo yesu ubwe nta gitangaza yakoze agendereye kwikenura cyangwa kwirangiriza amakene ahubwo intego ya yesu kwari ukugira ngo yerekane imana nk'uko nabivuze mu gitabo cya yesaya ngo abantu nibamenye imana agahinda agashire amarira bayahanagure ahubwo bamenye ko imana ari umukiza bari mu mwisi ndetse ko ari umubyeyi ubeshaho abantu n'ibyabo ibyo ndabihamisha uyu murongo dusoma muri yesaya ku bafite bibiriya bakunda gusoma bibiriya muzasoma no muri ruka igice cya kane ku murongo wa cumi na gatandatu ariko ngeweho ndasoma muri yesaya mirongo itandatu na rimwe mpereye ku murongo wa nshaka mpere ku murongo wa mbere kugira ngo humvikane neza yesu amaze kurambura umuzingo w'umuhanuzi yesaya yahereye ko avuga ati nk'uko twabibwiwe ko abakoraga ibitangaza mpereye kuri yesu ndaza kujya no kuntu mwazina zo mvuge ibitangaza bakoraga nicyo byari bigendereye twasanze ko ibitangaza byose byabaga byagaragazaga ko ababikora batumwe n'imana bayobowe n'umwuka wayo reka twumve icyo yesu yabivuzeho ruka mirongo itandatu i saa ya mirongo itandatu na rimwe umurongo wa mbere uwo murongo uhanye na none na ruka cumi na gatanu igice cy'aka ni umurongo wa cumi na gatandatu haratubwira hati umwuka Imana ari kuri nge kuko uwiteka yansize amavuta ngo umbwiriza abagwa neza ubutumwa bwiza yantumye no kuvura abafite imvune mu mutima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'uwiteka n’umunsi imana yacu izahorera mu inzigo no guhoza abarira bose yesu yaje mu isi ni ukuri yesu yazanwe n'intego ebyiri igihe yazaga muri iyi si umugambi wa mbere wamuzanye ko ari ukutubera inshungu ngwabigitambo cy'umunyabyaha noneho abacumuye babona ibisubizo muri yesu kirisito imbabazi z'imana bazibonere muri yesu icya kabiri yesu yaje guha imico ya se kandi koko yesu ntabwo akisubiraho ngo azongera kuducungura iyo mpano yarayitanze yararangije ahubwo nitwe dusigaye mu nk'umwenda wo kumwizera nanone umugambi we wa kabiri wari uwo guhishura imana ngo abantu nibamenya imana bakamenya imico yayo bakamenya ko imana ari umubyeyi n'umukiza agahinda agashire amarira bayahanagure ngo imana nibamenya ko ari umubyeyi abare imfubyi bareke kurira bakire ubupfubyi imana ibabere umubyeyi kubare imfubyi nk'uko byanditse muri ieremia mirongo ine n'icyenda ku murongo wa cumi n'umwe imana ibwira Yeremiya ngo bwira yirusere muti siga imfubyi zawe nzazirera n'abapfakazi bawe banyizere nanone none imico y'imana yese yaje guhishurira abantu ngo abantu nibayimenya agahinda agashire kwa ari ukugira ngo abari imfusha babuze urubyaro abari incike babuze urubyaro abantu nibamenye imana imana ibabere urubyaro bamenye ko uri kumwe n'imana batari wenyine na none yesu yaje kugira ngo abantu nibamenye imana abanyazwe byose imana ibabere ubutunzi yesu yaje mu isi kugira ngo abantu nibamenye imana abamenye imana noneho imana ibabere mu abarwayi ibimuga ibisenzeggeri nabagaruramubuzima imana bibonere muri ako gakiza Yesu abazaniye ko gukiza imibiri yabo uburibwe n'ububabare ndetse n'ubumuga bwabo ibyo muzabisanga cyangwa se muzabisoma muri mariko igice cya karindwi ku murongo wa mirongo itatu n'umwe hatubwira ko yesu yaje mu isi aje gukiza muri matayo ho hatubwira ko yaje gukiza n'ibimuga agakiza n'abarindembe reka tubisome ndetse ngo aje no gukiza abantu ubumuga bwabo matayo igice ngira ngo ni icya kane reka tubarangire umurongo muzasome matayo ibice bine kuri uyu murongo reka turebe wa makumyabiri na gatatu yesa nderera abigarira aya hose abigishiriza mu masinagogi yabo ababwira ubutumwa bwiza bw'ubwami akiza indwara zose n'ubumuga bw'abantu inkuru ye yamamara isiriya yose bamuzanira abarwayi bose n'indembe barwaye indwara zitari zimwe n'abatewe n'abadayimoni n'abarwaye bicuri n'ibirema arabakiza urumva ko umugambi we wari uwo kwerekana ko imana ari iyo mukiza wabari mu isi ku basomye igitabo cyufuzwa ibihe byose cyangwa n'abatagifite muzagisoma handitseho aya magambo ku rupapuro rwa munani atubwira ngo kuhera igihe kuva igihe imana yaje guturana natwe yesu akaza mu isi aje kubana n'abantu biranditse ngo kuva ku buri muhungu wa wadamu wese akwiriye kumenya yuko umuremyi wacu ari inshuti y'abanyabyaha yesu yaje kubisobanura abigaragarije mu gukiza nanone si ibyo gusa yaje kuzura mu gitabo cya yohana mu gice cya cumi na kimwe muribuka ajya kuzura arazaro ubwo abafarisa be b'indyarya bari biremye itsinda ryazanywe no kuririra arazaro uwo yesu yaje kumuzura nawe abanza kuririra abo baririra abandi batiririra ndetse arizwa n'uburyarya bw'abafarisayo bari bari aho ngaho bagaragaza umubabaro berekana yuko bababajwe n'uko arazaro yapfuye nyamara mu kanya yesu yari agiye kumuzura ngo yesu abafariso bagashaka kumwicana na arazaro ngo icyo gitangaza kitamenyekana birumvikana rero ko yesu we yaraje gukiza no gusubiza ubuzima ababutakaje ibyo muzabyisomera muri yohana mu gice cya cumi na kimwe ku murongo wa mbere gukomeza si ibyo byonyine batubajije batese yesu n'intumwa ze nabo bakoze ibitangaza yego Petero nawe yaragikoze ubwo yazura agatabita ariwe witwaga doroka wari waradodeye abantu imyambaro ngo ubabonye doroka amaze gupfa abo yari yaradodeye imyambaro abo yafashije ngo baraza abari bwo bababazwa cyane no kubona ngo uwariwe wabereye umubyeyi wari wabereye umutabazi wari wabereye ubambika wabarwanagaho akabakorera ibyiza byinshi ngo abereke imana ngo bamenye imana babonye apfuye benshi nibwo batangiye kwemera ko babaye imfubyi nuko bajya gutabaza intumwa petero petero araza ibyo muzabisoma mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ngo abazurira tabita amwubarara hejuru arasenga tabita arazuka mu mwuka arongera akora imirimo yakoraga murumva rero ko intumwa na yesu wazitumye uwo murimo w'ibitangaza warawukoze ariko batagendereye kwikenura cyangwa kwikiza batagendereye kwiyerekana cyangwa kwishyira imbere no kwiyamamaza ahubwo bagira ngo imana imenyekane abantu bavana amaso ku bantu ahubwo baherekeze ku mana yo nyiri gukiza no kubeshaho ari nayo mutangabugingo ni muri ubwo buryo rero yesu n’abigishwa be bakoze ibitangaza bagendereye guhishura imana no kuyigaragaza nk'uko ijambo ry'imana ryabitweretse si ibyo byonyine barazuye barahumuye barakijije bahagurukije ibirema ndetse ibyo muzabyisomera no mu gitabo cya mariko mu gice cya munani ku murongo wa cumi ku murongo wa mbere gukomeza kugeza ku murongo w'icumi nicyo cyatumye yesu abwira abigishwa be akimara gukora ibyo bitangaza agiye gutandukana nabo muri mariko cumi na rimwe makumyabiri na kane yasize ababwiye ati nicyo gitumye mbabwira nti ibyo musaba byose mubishyizeho umutima mwizere yuko mubihawe kandi muzabibona ibyo basabaga imana byose babivanye ku mutima bagombaga guhita babona ibisubizo byabyo ni ngombwa icy'ingenzi ko hari ukuba bivuye ku mutima wizeye imana ugambiriye kuyikorera ugambiriye kuyigaragaza kuyishurira abantu no kuyubahisha ngo kuko intumwa zakoze ibitangaza bimenyekanisha imana kandi biyihesha icyubahiro kugeza ubwo n'imyambaro yabo n'inkoni iya paul n'umwitero wa petero nawo wabashije kugira abo ukiza kubera icyizere babaga bafitiye abantu b'imana ko ari imana yabatumye niyo mpamvu yesu yavuze ati unyizere imirimo nkora nawe azayikora ndetse azakora nirutaho rero kwizera imana nibyo byahesheje intumwa za Yesu gukora nk'ibyo yakoraga ni muri ubwo buryo natwe abika igihe turamutse twizeye ni ukuri iyo mirimo twayikora ndetse yesuye yabikoze mu gihe gitoya kuko ari afite imyaka mike cyangwa se iminsi mike ku isi ariko abandi bo bahawe igihe kirekire njyewe nawe tutazi igihe kibazwe natwe dushobora kwizera imana kandi ikabidukoresha bikayihesha icyubahiro murakoze rumva icyo ari cyo ijambo ry'imana rero mugenzi wacu nawe afite icyo abivugaho yagira icyo yongeraho: hari icyo nongeraho ni ugushimangira ibyo mwene dutavuze abantu baduteze amatwi ntibumve umugambi w'imana gutanga impano y'umwuka wera igaba impano zikabyara n'ibitangaza kwa ari ukugira ngo abanyamibabaro abanyabyago indushyi banezerwe kwa ari ukugira ngo imana inezeza abanyamibabaro iruhure indushyi imenyekane ngo uwumugambi bitangaza ngo runashimangiraga mvuga wa mbere hari batubwiye marike umunani umurongo umuronkowambere buriya kugaburira abantu ibihumbi bitanu kagabura abantu ibihumbi bine bibiri rero ngo ngo abagore n'abana harya batabariwemo urumva ko babaga barenze ariko muzabanza ikiganiro cyabanje ngo yose yari yateranije iteraniro rikunze ijambo rye rinezerewe ngo ariko burira ngo abona ngo abigishwa niba mugiri n'amata basezerere hakiri kare dore burije nta nibyo kurya bihari bajye gushaka icyo bararya hakiri kare yeza nawe wabwirate nitwe turabagabura nimwe murabagabura nubwo wazana mili dolari cyangwa de mili dolari amafaranga menshi ko tutabagaburira akora igitangaza abo bantu bashonje bararya barahaga ndetse ngo ntabwo ari uguhaga gusa hari n'abatwaye n'ubuvungunyukira babushyira n'abasigaye iwabo ngo kandi uko batubahaye bakaba bari kubaganiriza n'amagambo bamwigisha ukomeye babwiye ubwo ndashaka ngo batwumva intumwa zakoze ibitangaza kuko byari byanditse ko hari ibimenyetso bizagendana n'abizera muri mariko cumi na gatandatu bikaba ibyo bimenyetso ari ugukora ibitangaza intumwa zarabikoze ariko umugambi atari kugira ngo ziyamamase umugambi ahataru kugira ngo hari inshingane za televiziyo z'ibitangaza aho abizera bazajya bashyira amafaranga bari kuramye aba banyabitangaza bameze uyu munsi wa none aho mu mugambi twari kugira ngo abanyamibabaro banezerwe ndongera nshimangire muri yohani icyenda yesu ato bakondo ubwo ho yari adukoreye ibintu bibiri kuba duteze amatwi akondo asiga ku mpumyi ijya kwiyuhagira irakira nicyo ni igitangaza nubwo yari anashimangiye ko n'ubuvuzi kamere byo bita remedi natural nabwo bukenewe ariko mu by'ukuri kirani igitangaza nawe iaze kuba bari basanzwe bakurandata ugendera ku kabando ntabwo igitangaza cya Yesu kwa ru kugira ngo idini y'igwiza abayoboke ntabwo igitangaza cya Yesu kwa ru kugira ngo yigire igitangaza ajye agenda yabyimbije urutugu nk'abanyabitangaza by'imyuka ya none ahubwo kwaru kugira ngo abo babyeyi bahora barandase uwo musore w'umugabo mukuru nawe warukwiye gushinga urugo nk'abandi wahumye nawe arebe anezerwe impano ihabwe icyubahiro nshimangire nicyo cyatumye mu byakozwe n'intumwa igice cya makumyabiri umurongo w’icyenda igice cya makumyabiri n'umunani wa gatatu petero utazi kwandika ntabwo ari igihangange ntabwo ari diporome nyinshi yari afite muzasoma biba yazanyu ntiyari azi kwandika niyo mpamvu yavuze muri peteragavanga ngo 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 ubu butwambandikiye ngo ngo bwanditswe n'ukuboko kwa mwene data siro wano ngo wo kwizerwa yari umwize gutamuvangira ibyo atavuze ariko imana iremera ko nawe imbaraga y'ibitangaza y'ibitangazimuzaho ngo hari aho bashyiraga abarwayi ku nzira igicucu cye igicucu cye cyabakoraho bagakira uyu pawuro ngo we bajyaga bajyana agatambara kavuye ku mwambaro we ubwo na mbese ni nk'aho yabuze atoba umwanya sinabona ko kuza kureba uwo murwayi bagatwara agatambaro bakamukozaho agakira iki ni cyo nashimangiraga intumwa zakoze ibitangaza nk'ibimenyetso bigendana n'abizera ariko umugambi w'ibyo bitangaza ari ukugira ngo imana ihabwe icyubahiro abanyamibabaro bishime ngo uwo w'ibitangaza by'intumwa nshimangira ikimenyetso cy'uko ibyo bitangaza bidahagije ku kugira umuntu w'imana ndagisoma mu wifuzwa mu bihe byose ku bakunda ibitabo by'umwuka bahanuzuye magana arindwi na cumi na gatandatu igifaransa igihe yesu yatoraga abigishwa be ni iki cyitwa ngo ni yuda yamuvuzeho byinshi uyu yuda ndaheramo hagati yuda nawe Yaraje aje ku kubigishwa ba kirito kabone n'ubwo yari afite inteko nini yakamukoreye inyigisho y'umukiza yakanguraga amarangamutima ya yuda ubwo yabaga yayumviye mu masinagogi ku nkengero z'imigezi mu bihuru ku misozi imidugudu n'ibirorero yuda ubwe yiboneye ko bazanira yesi abarwayi ibimuga impumyi yiboneye uko bashyira ku birenge bya Yesu abapfuye akabazura yabaye umuhamya w'imbaraga ikomeye w'umukiza ubwo yakizaga mu barwayi yirukana abadayimoni azura n'abapfuye nawe ubwe mu imbaraga ya kirisito inyigisho y'umukiza yari yaramurutiye ibindi byose yigeze yumva irave emere garametere edezerera kompanyi yari yarakunze umwigisha ukomeye kandi yifuza kujya agendana nawe irave suwete enshangema de eudivi yifuje ko imico n'imibereho ye byahinduka yesi pere kesi eshanjema reziliteri desari lasiyu avekijezi kandi akizera ko iryo hinduka nta ntandi ryakomoka keretse mu isano yagirana na yesu resoverine repusapa juda eri wiyakorida ini pulasi pari mi umukiza ntabwo yirukanye yuda ngo amusunikire kure ahubwo yamwihereye akanya muri cumi na babiri iri rikonfiya revu redenevanjeriste amushinga umurimo wo kumubwiriza butumwa louis communica reppuvoire de garire de marade edeshase de demaux nawe amwihera ku bubasha bwo gukiza abarwayi no kwirukana abadayimoni urumva mu bakoze ibitangaza na yudarima akiza abarwayi yirukana n'abadayimoni ariko ubwo ibitangaza ni igikorwa gitanzwe n'umwuka w'imana imbaraga ivuye ku manan ngo abanyamibabaro bagubwe neza ibyo ibyo gusa ni imana ikuyoboruka bikora si we utanga itangazo ry'igihe uzakoresha imana ngo ibe ahubwo imana iragukoresha ntuyikoreshe rero aha mu byumve nkurikije amaherezo ya yuda ukamubona nawe yahawe ku mbaraga yirukana abadayimoni igakiza n'abarwayi abatwumva mu bimenye ikitangaza ikitangazibyo ntibihagije ko byaba ikimenyetso cy'umuntu ukorera imana by'ukuri ahubwo ndongiranshimangire mu bifuzwa ibihe byose mu cyigisho cya mirongo itandatu na gatatu cyitwa umwami wa waraje hari umunsi umwe yesu yegereza ku musozo w'umurimo we hano ku isi yagendeye ku cyana cy'indogobe ngo bisoze ubanuzi bwa rwe muri muri sekariye icyenda ku murongo wa cyenda ugakomeza noneho kuko byari bimenyerewe muri icyo gihe ko uriye indogobe bujya aba yidekariye ko yabaye umwami ngo rubanda bari barabonye ibitangaza yakoze bakanabyishimira abanyamibabaro n'indushyari yarahumurije imitima yabo ikagubwa neza batubaho umugabo urya ariko nk'umu yabaye umwami ngo batangira gusasa imyenda bagira ute barishima bazunguza amashami y'imikindo ngo aho iyo ndogo biba yanyuze ngo ihita iherekezwa na cortege nini muri iki gitabo iyi page ndiho ya magana atanu itandatu na gatandatu kugeza magana atanu itandatu na karindwi ngo iyo nteko yamukurikiye ngo nta bundi yari yarigeze ibaho mu murimo we wa hano ku isi ariko icyo nshaka shimangira umugambi wabyabitangaza haranditse ngo nta kindi gihe hari harabonetse inteko yuje ubwiza nk'iyo yigeze iherekeza umukiza bona veje ameve nkoruteje usiguroriye iri ntebe sambure pasi ruwide serebure konkera de la yewe iyo nteko yari imuherekeje imushagaye nta naho yari ihuriye n'iyajyaga ishagara ibihangange by'abanishi bo ku isi okini suwite de kaputifu jemesa nefigire komu trofe de victoire Abarwanyi bajyaga ku rugamba bagafata ingaruzwa muheto bakaza bazishoreye nk'ikimenyetso cy'insinzi nta bari barigeze bashorera izanezeza ngo zingane n'inteko yari iherekeje yesu merese verite antole de gororiye trofe de sante ravayida muru amfavr de rompesheri ahubwo Umukiza we yari aherekejwe ashagawe n'amakamba y'insinzi ikiranga umurimo we w'urukundo yari yarakoreye abantu b'abanyabyaha i letera rekabutifu keraverashe opuvuwaru de sata muri iyo nteko hari ingaruzwa muheto imbohe yari yaranyuze azivanye mu butware bwa satani e irirwe de derere de rivuranse abo bahimbazaga imana kubera ko yabacunguye ubwo ntabari barahanzweho n'abadayimoni ntibabasazi babaga mu marimbi barya intumbi ni ntibaba nde dekapore bateranaga amabuye bagashwanyaguza abantu ni bamwe bikebeshaga amabuye bari barapfuye rubi n'indaya zari zarasandariye mu burayaya rezavegere okeri irave landi ravi mu ntereresheme impumyi yari yarahaye guhumuka

ibirema yari yarahaye amaguru n'amaboko yabyo kurambuka ngo byarasimbagurikaga abandi muri byo bafashe amashami y'imikindo bagenda bayazunguza imbere y'umukiza deve edezeruferi serebure reno dejezi akoze dezeveri de mizerekorude kiraveha kompuri areli fave abapfakazi n'imfubyi bahimbazaga izina ry'umukiza kubera ko yari yarabakoreye ibikorwa by'ubugiraneza rero pure kirave purifiye etaresi risosheme reretema ababembe yari yarejeje ibibembe nibo basasaga imyenda mu nzira mu nzira y'ibunyuremo vetema kinete purisi wiyepa la maradi la karame komu de guruwari iyo myenda ntabwo yari igihinganijwe n'indwara y'ibibembe yanduza nuko bagatangaza ko ari umwami w'ubwiza ubwiza seke savo ave reveye disomeye de la move etepureza darafure abo ijwi rye ryari ryaravanye mu bitotsi by'urupfu nabo bari mu iyo nteko lazare do reko rave santi la korupshiyo darese pirukure reki metena ete amposisiyo dinipurene viguelle kondwize lanimale sirirekeri de soveri ete asu lazare uyu we wari warasogongeye kukubora igihe yari yarapfuye akamuvana mu mva niwe wari ukuruye umurunga cyangwa se niwe wari ubimburiye iriya ndogobe yari ihetse umukiza nuko agenda yiyoboye ayicayeho na zaro niwe wari imbere wari warasogongeye ku gupfa akazurwa n'umukiza ibi mbisomeye ngo abantu bongere bumve ko icyatumye yesu n'intumwa ze bahabwa ububasha bwo gukora ibitangaza si ukugira ngo ibihangange ibyamamare isi itangarira ahubwo kwa ari ukugira ngo abanyamibabaro bagubwe neza ikimenyetso ni iki murababona ko bari bamushoreye ariko buri wese afite ikimuzanye nibyo yari yarakorewe n'umukiza nk'umugambi utuma imana itanga impano izo arizo zose harimo n'ibitangaza ni ukugira ngo imana yo yonyine ihabwe icyubahiro umunyamibabaro araraseka ntabwo ari ukugira ngo twebwe duhabwe icyubahiro abantu babibonemo n'amafaranga ibitangaza bagura amamodoka bubaka amazu n'ama etaje bab'ibirangirira isi ikomera amashyi oya ducishwe bugufi imana ishyirwe hejuru ngo umugambi w'ibitangaza narindi gushimangira kubyumwene data yavuze kandi abantu bakeneye kubyumva nubwo navuze byinshi murakoze barakoze abavandimwe bacu ku busobanuro baduhaye dukomeze ikiganiro cyacu byagaragaye ko hari abakora bakoze ibitangaza abakozi ba basotaniye nabo bakabyigana ubwo ni mu kuva twahabonye ese no muri iki gihe satani yakwigana ibitangaza umuvandimwe ntakiritimana emmanuel arabidufashamo eee murakoze eee babajije ikibazo cyiza ese muri iki gihe eee satani yakwigana ibitangaza ku buryo ubu haba hariho ibitangaza by'urwiganywa rwa satani byo bita contere ibitari ukuri ahubwo bijya gusa bijya gusa ukuri nk'uko natangiye mvuga yego niba umwuka w'imana yaravuze ngo bakundwa ntimwizere imyuka yose ubwo icyo ni ikimenyetso mpamanya cy'uko bujya hari imyuka yaza ikavanga ikiyitirira iby'imana kandi idakomoka ku mwana ibi na nimbitse ariko abo mbwira cyane nko muri iyi si ya giporotesitani turimo yacu ya giporotesitani njya numva njya mbyumva sinzi niba namwe mwarabyumvise hari aho njya numva bakunda ibitangaza bakunda ubuhanuzi abakunda kuvuga za ndimi zirindagiye zitagira igihugu zivugwamo njya numva nabo ubwabo bari kuvuga ngo ngo yari yavangiwe njya numva bari kubivuga nibaza ko namwe mwarabyumvise noneho rero niba nabo bazi ko satana avanga reka tubabwire ko kuri ubu ahubwo ibitangaza byinshi ibi byiyamamaza bigenda byirata biri mu mugambi wa satane ubwo ndagerageza gusoma imwe mu mirongo ya bibiriya uwa mbere mu mirongo ya bibiriya usa n'uteza ubwega ngo abantu bitonde uri mu rwandiko rwa kabiri rw'abakora into igice ni icya cumi na kimwe umurongo ni uwa cumi na gatatu n'uwa cumi na kane bene abo ni intumwa z'ibinyoma ni abakozi bariganya bigira nk'intumwa za kirisito kandi ibyo si igitangaza kuko na Satani atanu ubwe yihindura nka marika w'umucyo nuko rero ubwo bimeze bityo ntibyaba gitangaza kugira ngo abakozi be nabo bigire nk'abakozi bagabura ibyo gukiranuka iherezo ryabo rizahwana n'imirimo yabo uyu murongo niba mwumvise harimo ibintu byo kuzirikana bigera muri bitatu bene abo ni intumwa z'ibinyoma ni abakozi bariganye ngo kandi ibyo si igitangaza kuko na Satani ubwe yihindura nka marika w'umucyo niba Satani yabikora akihindura nka marika w'umucyo ntagitangaje ko n'abakozi be nabo bigira nk'abakozi bagabura ibyo gukiranuka ngo ari ko iherezo ryabo rizahwana n'imirimo yabo rero muri iki gihe cyacu aha sata niho yarahicaye akubagaho uyu murongo usomye uwaje paul awuvuga ko hari ugushimangira uko byari byarahanuwe byari byarahanuwe ngo muri iyi minsi yacu nge namwe mu nyumva muri iyi minsi yacu ko hazabaho abakozi ba Satani bazayobesha rubanda gukora ibimenyetso n'ibitangaza matayo makumyabiri na kane umurongo ni uwa makumyabiri na kane uriya murongo naherereho kwaro gusohora kwibingiye gusoma haranditse ngo kuko abiyita kirisito n'abahanzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka urumva ko byarahanuwe ko bazaduka si aho gusa ibi byahanuwe no mu batesanike ba kabiri ya batesanike ba kabiri ni igice cya kabiri umurongo wa cyenda n'uwa cumi haranditse ngo kuza k'uwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa satani gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa kubarimbuka kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe uyu mugome uvugwa mu buhanuzi uzaza yitwikira iby'idini kandi akigira umuyobozi w'idini ku isi mu mikorere y'iyo myuka harimo ibimenyetso n'ibitangaza bikomeye si ibyo gusa ku kubigura ubuhanuzi bwo mu byerekezo cumi na gatatu ahavuga inyamaswa yakomotse mu gitaka ariyo amerika ya giporotesitani nicyo bisobanuye ndasoma umurongo wa cumi n'umwe igeze cumi na gatatu nuko mbona inyamaswa izamuka iva mu butaka iyo yari ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama ivuga nk'ikiyoka itegekesha ububasha bwose bwa nyamaswa ya mbere mu maso yayo ihata isi n'abayirimo ngo baramye aya nyamaswa ya mbere yakize uruguma arwayishe kandi kora ibimenyetso bikomeye imanure umuriro uva mu ijuru ugwa mu isi mu maso y'abantu rero byarahanuwe ko abakozi ba satani bazakora ibimenyetso bagakora n'ibitangaza ibya cumi na gatandatu umurongo ni uwa cumi na gatatu haranditse ngo nuko mbona mu kanwa ka Kiyoka, no mu kanwa ka ya nyamaswa, no mu kanwa ka muhanuzi, w'ibinyoma havamo imyuka itatu mibi isa n'ibikeri kuko ariyo myuka y'abadayimoni ikora ibitangaza igasanga abami bo mu isi yose ngo ibahururize kujya mu ntambara yo ku munsi ukomeye w'imana ishobora byose imyuka mibi ikora ibitangaza rero bavandimwe ndi imwe mu duteze amatwi kuri ubu urwiganwa rw'ibitangaza bitangwa n'umwuka w'imana ruriho mu bakozi ba satani ruriho kuko hari kondisiyo muri iyo hano cumi na kane cumi na gatanu iyo yose yaravuze ngo ni mu nkunda muzitondera amategeko yanjye nanjye nsabe data abahe umufasha wo kubana namwe ibihe byose ni we mwuka w'ukuri niyo w'ukuri ubwo nako abantu bagiye ni wo mwuka w'ukuri ubwo bivuze ko hariho n'undi mwuka utari ukuri noneho uwo mwuka ku bakunda imana bakitondera amategeko yayo ari nacyo kimenyetso ahubwo kiranga bari gukorerwamo n'imana munani makumyabiri ni usange amategeko y'imana niba uyihamya niba atavuga ibihwanye n'iryo jambo nta museke uzabatambikira uwo mwuka w'imana uhabwa bubaha amategeko y'imana bari gukorerwamo n'imana uyu utuma abantu bakora ibitangaza by'ukuri ariko aho uwo mwuka w'imana utari hashobora kuba indi myuka nayo ikigana igakora ibisa n'ibitangaza ariko mu by'ukuri bidakomotse ku manana yenda kuko iyi ngingo turi buyitindeho reka nta ngingero nk'ebyiri gusa yenda na mwenda adatagira icyo bivugaho ariko turayigaruka aho tuyitindeho urugero ndabaha ntabwo urwiganwa rw'ibitangaza rw'ibitangaza urwo rwiganwa ruzanwa na Satani ntabwo ari uru turi kubona muri iki gihe cyacu gusa no mu gihe cy'intumwa narwo rwabayeho ndabaha urugero rumwe umunsi umwe pawuro w'Imana ufite umwuka w'imana wubaha amategeko y'imana iyakorewemo n'igitangazamvajuru ndabisoma mu byakozwe cumi n'icyenda mbere cumi na rimwe kandi yakoreshaga amaboko ya pavuro ibitangaza bikomeye ndetse bashyiraga abarwayi igitambaro n'imyenda bivuye ku mubiri we bagakira indwara zabo n'abadayimoni bakabavamo gura ibyo ni ibitangaza ariko inzererezi zimwe zo mu bayuda nazo zirukanaga abadayimoni zihimbira kuvugira izina ry'umwamiyesu ku batewe n'abadayimoni ziti ndabategetse mu izina rya yesu uwo pawur avuga uri kumva izo ni inzererezi ubu twavuga imbobo inzererezi inzererezi b'abasungarere badafite n'icyo bakora nazo zikavuga ziti zigeze ku murwayi na pawur twaramubonye uko abigenza ndabategetse mu izina rya yesu uwo pawur avuga ariko yesu pawur avuga bo batamuzi hepfo kandi hariho abahungu barindwi b'umuyuda witwa Gasikewa umwe mu batambyi bakuru bagenzaga baryo bukeye dayi arabasubiza ati yesu ndamuzi na paul ndamumenye ariko mwebwe muri bandi nuko uwo muntu warimo dayimoni moni uwo warimo dayi uwo abasimbukira bombi arababasha arabanesha bigeze ubwo bahunga muri iyo nzu bambaye ubusa bakomeretse iyo baza kuba bafite umwuka w'imana bajyaga kumukiza agakira ariko bari inzererezi zo mu bayuda zihimbi bigacamo ubu nibo babereye ibamba ariko bari basanzwe bagenza bacyo ngo rero mu byumve urwiganwa rw'ibitangaza bidakomoka ku mpana uyu munsi ruriho no mu gihe cy'intumwa rwariho hariho n'umupfumu muzamutse mu byakozwe n'umunani ku umurongo wa cyenda ngo ni simoni w'umukonikoni ngo yatangarishaga abantu ngo ibitangaza bye ubwo ibyo byose byariho ari ubwigankwa bitavuye ku imana niyo mpamvu abantu bagomba kubimenya bakabizirikana ibitangaza biri gukorwa biyobowe n'indi mbaraga cyane ko ababikora badacira ko urutega amategeko y'imana badashaka no kuyumva no kuyumvira n'ikimenyetso ntabwo bo umugambi wabo ari kugira ngo ya mana yacu imenyekane kandi habwe icyubahiro si ukugira ngo abanyamibabaro bagubwe neza baririmbe bayihimbaza ahubwo ni urubuga rwa kidayi babonye rwo kwiyamamarizaho no kwiyerekaniraho no kwikungahaza bitwaje kuvuga ngo eyunguyu yafite impano ngo yafite impano ngo yafite impano ngo ni umunyamasengesho ngo arahanura ngo akoze aho rikaka ubwo abantu bakabimuhembera bakabimushimira akaba ari ugaragara ngiye mbabona hari uduhungu duto ngiye mbona muri iyi minsi kakanabigendera ukabona kazamuye urutugu kavuga ngo njye mfite impano urabona ni umugambi wa kidayimoni bitandukanye byihabya n'umugambi mvajuru bikomoka ku mpana yenda turagaruka ariko reka mpe n'abandi mwe n'idatanabagire icyo abivugaho murakoze eee murakoze cyane nanone icyo twongeraho ni uko satani atahwemye kwigana no kwiyoberanya yiyoberanyirije mu bakozi be nk'uko byasomwe mu bakorinto ashaka kugaragaza ko nawe afite ibitangaza abasha gukora ariko bitagendereye kubahisha imana nk'uko twasomye mu ijambo ry'imana bitagendereye guhumuriza abantu ahubwo bigendereye kwikakaza ndetse no guhindura ababikora nabo ngo batangarirwe wenda ndatanga ingero ubwo paburo nawe yakoraga igitangaza ageze ku puro haje umukonikoni witwa Eruma nawe ashaka kugira ngo arwanye ibyo ba paul bakoraga maze abe ari we wigaragaza reka twumve mu byakozwe n'intumwa cumi na gatatu icyo ijambo ry'imana ribivugaho ariko eluma w'umukonikoni izina rye niko ko risobanurwa abagisha impaka ashaka kuyobya uwo mutware ngo atizera kuko ibitangaza by'intuma byari bigendereye kwizeza abantu imana satani nawe ibitangaza bye ni ibyo kuvana abantu ku mana ngo batumbire ababikora bareke kureba imana ahubwo bareba abakora ibyo bitangaza noneho reka twumve icyo elma yavuze kuri iyo ngingo eee paul abonye ko uwo eluma agiye kubuza uwo mutware babwirizaga kwizera ubutumwa bwiza no kwizera imana maze paul sauri ari we paul yuzuye umwuka wera aramuturumbukira ati wa mwa eee aramuturumbukira ati wa muntu we wuzuye uburiganya n'ububi bwose wa mwana wa Satani we wa mwanzi w'ibyo gukiranuka byose we ntuzarorera kugoreka inzira z’umwami Imana zigororotse Nuko dore ukuboko k'umwamiimana kuraguhannye urabikira agi utarora izuba bimara iminsi muri ako kanya ibihu biramugwira n'umwijima ucura mu maso ye arindagira akabakaba ashaka abo kumurandata uwo mutware abonye bibaye arizera atangira kwigisha atangarira kwigisha Yesu birumvikana hari abatangazwaga n'ibikorwa Yesu yakoze cyangwa ibyo akorera mu ntumwa ze bigatuma biringira imana kandi bakizera ni n'ibyo byabaye kuri uyu mutware ariko umugambi wa satani mu bakozi n'abakozi be akoreramo ibitangaza agenda agoreka inzira z'imana zera kugira ngo bayoboke abantu bakurikirane ibitangaza byabo bagende inyuma babatangarira be kumenya imana ari ibakiza kandi ikababeshaho uwo ni wo mugambi wa satani ni nayo ntego ye guhera kera kose kugeza n'uyu munsi byaba ari ibitangaza byakozwe na Mose ashaka kugaragaza ko imana ari yamutumye kwa farawo n'abapfumu n'abakonikoni yani na yambure nabo twumvise ibyo bakoze twari ukugira ngo bayobye uburari ibyo mose yerekanye bihishura imana babizi maze bagaragaze yuko monse atari imana yamutumye kuko ibyo yakoze nabo bashoboye kubikora n'uyu munsi niyo ntego y'abakora ibitangaza by'imyuka iyo by’abantu kugira ngo bateshure abantu ku butumwa bwiza bareke kwizera imana n'ijambo ryayo ahubwo bakurikira abo bantu kandi baribo batumbira batanga abe bo bahinduka ibitangaza mu maso yabo ngibyo ibigendereye byo kwihimbaza ariko nk'uko twabisomye mu gitabo cya yesaya hatweretse neza ko yesu yaje kugira ngo abantu babonere ibisubizo mu bitangaza yakoraga si ibyo gusa wongeyeho n'iri jambo yesu yavuze ngo yantumye no gushyiriraho itegeko abisiyoni ibarira ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu n'umwambaro n'amavuta yo kunezererwa mu cyimbo cy'ubwirabure n'umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye kugira ngo bahere ko bitwa ibiti byo gukiranuka byatewe n'uwiteka ngo bamuheshe icyubahiro icyari kigenderewe rero ni uguhesha imana icyubahiro ntabwo ari ukubahisha abakora ibyo bitangaza ndagira ngo umutegosatani yashyizemo ni uwo ni uko iyo abakora ibitangaza bamaze kwamamara imana iribagirana abantu bakirukanka inyuma y'abakora ibitangaza mu cyemezo cyo kwizera imana ngo ibakize murakoze murakoze abavandimwe bacu noneho reka dukomeze tureba ku byanditswe byera bikomeza bivuga kuri iyi ngingo y'ibitangaza muri iki gihe bigaragara neza ko abantu benshi biringiri ibitangaza kuruta inyandiko kuruta iby'imana yavuze ese nta kuntu byaza wahindukira umutego muri iyi minsi umuvandimwe kizarewe nidasi aradufasha kuri iyi ngingo urakoze cyane nanone nk'uko twatangiye tubivuga ibitangaza abantu benshi babihanze amaso ariko ntabwo ari bwo rufatiro rwo kwizera kw'abantu urufatiro rwo kwizera kwacu ni yesu kirisito nk'uko igitabo cy’abakorinto urwa mbere urwandiko rwa mbere igice cya mbere umurongo wa cumi n'umwe haranditse ngo kuko nta rundi rufatiro umuntu abasha gushyiraho keretse urwashyizweho ni yesu kirisitu niwe musingi abashaka kwizera bose bagomba gushingiraho ntabwo abantu bakwiye gushingira kwizera kwabo ku bitangaza ariko umutego wihishe mu gutumbira ibitangaza cyangwa se mu kubyishingikirizaho icya mbere nuko nk'uko tubisoma mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri eee ibitangaza bizasuzuma kwizera kwa bamwe bikabateshura ku mana ahubwo akaba ari aribyo batumbira gusa aho kwizera imana ngo abe ariyo barangamira mu mugambi wa satani ntaho byerekeje mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri mu gice cya cumi na gatatu ibimenyetso by'abahanuzi b'ibinyoma ubwo nabyo ibitangaza bizagira aho bihinduka ibimenyetso ahubwo by'abahanura ibinyoma batatumwe n'imana mu buhe buryo rero hano eee nsomye muri iki gice cya cumi na gatatu ntabwo nsoma icyo gice cyose ahubwo ndasomamo make eee ku murongo wa kane w'icyo gice cya cumi na gatatu haranditse ngo ntuzemere amagambo y'uwo muhanuzi ariko bari kuvuga umuhanuzi uzaza avuga ibitangaza akavuga n'ibimenyetso baravuze ngo muri mwe ntihaboneke umuhanuzi cyangwa umurosi akakubwira ibimenyetso cyangwa igitangaza icyo kimenyetso cyangwa icyo gitangaza kigasohora icyo yakubwiye agira ati duhindukirire izindi mana izo utigeze kumenya tuzikorere ntuzemere amagambo y'uwo muhanuzi cyangwa y'uwo murosi kuko uwiteka imana yanyu izabibagerageza kugira ngo imenye yuko mukundisha uwiteka imana yanyu umutima wanyu wose n'ubugingo bwanyu bwose ahubwo mujye muyoboka uwiteka ahubwo mujye muyoborwa n'uwiteka imana yanyu muyubahe mwitondere amagambo yayo muyumvire muyikorere muyifatanya wakara amata ku murongo wa gatandatu kandi uwo muhanuzi cyangwa uwo murosi baza baza kuko bazaba bavuze ibyo kubagomeshereza uwiteka imana yanyu yabakuye mu gihugu cye giputa ikabacungura mu nzu y'uburetwa n'ibyo kubatesha inzira y'uwiteka imana yanyu yabategetse gucamo abari ko mukuri kibi hagati muri mwe ndagira ngo ibitangaza bizakorwa mu gihe giheruka cyangwa se muri kino gihe cyacu ni ibigendereye guteshura abantu inzira y'uwiteka nk'uko byavuzwe cyangwa se byasobanuwe inzererezi mu gihe cya ba paul zashatse gukora ibitangaza zitagendere kuyobora abantu ku abantu ku mana cyangwa se kubakiza ahubwo zigendereye kwiyamamaza no kugira ngo abantu baziyoboke aho kuyoboka imana muri iyi minsi nabwo ibitangaza bizaba bigendeye guteshura abantu ku mana no kugoreka inzira zayo kugira ngo abashaka kumenya imana by'ukuri ndetse n'inzira y'ukuri k'ubutumwa bwiza bateshuke maze bakurikira ibitangaza aho gukurikira imana ariko ngo uwiteka azaba tugerageza ijambo ry'imana ryaduhaye inama itubwira ngo ahubwo mujye muyoborwa n'uwiteka imana yanyu muyubahe mwitondere amategeko yayo muyumvire muyikorere muyifatanyaho akaramata amategeko y'imana rero niyo azatandukanya abakorera imana n'abatayikorera kubera iki kuko abenshi cyane ntabwo ikizaba kigendera arikwerekana amategeko y'imana kwizera yesu uzabashoboza kuyitondera guteshura abantu iyonzira amategeko y'imana uwo uuryo uau umwe mu mumutego satani yateguye uzagira ingaruka e, kubizera ibitangaza umutego wa kabiri kuko imitego ni myinshi ariko reka mvuge undi wa kabiri abantu bazakunda ibitangaza kuruta imana ikiza cyangwa igakora ibitangaza ndetse abenshi bazashaka kuba ari byo bayoboka aho kuyoboka yasohora ababwira iyo akanasuka ndetse ibyo umuhanuzi yeremia yarabivuze ko benshi bazabikora ariko atari imana yabatumye ibyo bitangaza ntibibi ikimenyetso cyerekana ko ari imana yabibatumye bazahanura bazakora n'ibindi bitangaza ariko bitavuye ku mana ibyo muzabisoma muri i makumyabiri na gatatu ku murongo wa makumyabiri n'umwe bishatse kutwereka neza ko ibitangazaho ko bizaba umutego kuko bizaba urwiganiro rwa satani ngo satana azabyifashisha ku basomye igitabo cy'ibyaduka ku rupapuro rw'ijana na mirongo irindwi na kane haranditse ngo satana azateza indwara azane n'abavuzi bazo maze abo biyise ba mukiza be gukora nk'uko yesu yakijije ahubwo aba aribo barangamirwa kuruta kubayobora kuri yesu ubereyeho kudukiza watukijije ibyaha kandi uzadukiza n'indwara akadukiza n'ubumuga bwose abo biyita ba mukiza na none yesu nk'uko babidusobanuriye ibitangaza yakoreye abantu bikanabakiza nabo bakagenda bakabikorera abandi nabo bagakiza bagenzi babo aba Satani bo ahubwo si ibyo bazakora igihe ngo bazashaka guhagarara imbere ya yesu ingaruka bizabagiraho ni uko bazaba barakoze ibitangaza nk'uko batubwiye ngo na yuda wabaye wabaranywe n'intumwa cumi n'ebyiri ngo Yesu yamuhaye amahirwe yo kugira ngo nawe abe mu ntumwa azakizwe ariko ananiwe gukizwa nawe yagiye akora ibitangaza ariko we ntiyakiza ntiyakizwa ahubwo akiza abandi ariko we ntiyakira hariho n'abandi bazabikora rero ariko batazakira ahubwo bazakirwa ahuyiteka izo ni zo ngaruka bazahura nazo muri matayo ibice birindwi ku murongo wa makumyabiri n'umwe reka mwumve ingaruka zizaba ku bakora ibitangaza by'ubu ngubu bitagendereye kubahisha imana ndetse no kuyigaragaza bitagendereye gukiza muri matayo karindwi makumyabiri na rimwe haranditse ngo umuntu wese umbwira ati mwami mwami si we uzingira mu bwami bwo mu ijoro keretse ukora ibyo data wo mu ijoro ashaka benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami mwami ntitwahanuraga mu izina ryawe ntitwirukanaga badayimoni mu izina ryawe ntitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe nibwo nzaberurira nti sinigeze kubamenya ni mu mvimbere mwanko zizi bibimwe aha hari ijambo rikomeye cyane nshaka ko buri wese uduteze amatwi yumva mu magambo abiri yesu azavuga ni rimwe muri jambo ritangaje rikomeye rizavugirwa mu isi ku kuva isi yaremwaye satigeze avuga cyangwa ngo akoreshe kubwira abantu bari imbere ye ngo sinigeze kubamenya ni mu mvimbere mbese ku isi hari abantu Yesu atazi ntababaho kuko areba no mu mutima akamenya ibiriho n'abariho bose ahubwo ngo azabavuze ngo simbazi mu nzira y'ukuri simbazi mu nzira yo gukiranuka simbazi mu gukora ibyiza simbazi mu rukundo simbazi mu mbabazi simbazi mu gukiranuka aho niho gusa zabatabazi muri izo nzira zose ngo ntabwo bazaba barazigendereyemo barazigendeyemo ahubwo bazaba barakoze ibitangaza ariko ari n'inkozi z'ibibi birumvikana ko n'inkozi z'ibibi zishobora gukora ibitangaza ariko zikabikora zivuga nka ba bandi bo mu gihe cya pawolo bavuze ngo mu izina rya Yesu wo pawolo avuga abadayimoni bakabahindukira bakababwira ngo yesu turamuzi na pawolo turamuzi mwebwe muri bande biragaragara neza ko rero n'inkozi z'ibibi zishobora kwigana ibitangaza nazo zikabikora ariko kuri urya munsi bakazahura n'ingaruka yesi akazababwira ati simbazi mu nzira y'ukuri no gukiranuka simbazi mu mbabazi no mu rukundo simbazi mu gukiza ahubwo mbazi mu bukozi bw'ibibi ni mu mvimbere sinigeze kubamenya ngo iyi ngaruka abishingikiriza ku bitangaza benshi bashobora kuzahura nayo baramutse batababewe n'umwuka w'imana cyangwa ngo bagendere mu nzira y'ukuri nk'uko igitabo cyo gutegeka kwa kabiri cumi na gatatu cyaduhaye inama ku murongo wa gatanu e ngizi ngaruka zikomeye dutekereza ko bashobora kuzahura nazo muri iki gihe cyacu abubaka ku bitangaza aho kubaka kuri yesu no ku mana k'umukiza wacu ndumva icyo ari cyo ushobora kubivugaho nakoze eee harakoze uyu muvandimwe wacu gusa niba hari icyo umugenzi we yakongeraho nawe yacyongeraho umwanya ni wowe murakoze yarakozwe mweneda ata avuze imitego igera muri ibiri nanjye ndavuga undi mutego wazanywe mu isi ntabwo ngenda avuga ngo uza ahubwo wazanywe mu isi n'ibi bitangaza ndavuga undi wa kabiri uzazanwa mu isi n'ibi bitangaza uwo wa mbere ni uko imana mu mikorere yayo ubundi iyo utanga impano biba iravuze ngo igabira umuntu wese uko ishaka Nibaza ko byanditse muri bibiliya zacu nuko biba irivuze ngo iyo uri gutanga impano igabira umuntu wese uko yo ishaka muzabisomo bakora intomo muzabisoma no mu baroma avuga impano zigiye zitandukanye noneho kuri uko yagiye igaba impano uko ishaka yo nyakugaba impano ntaniyiyobora eee ibyo navuze ba mbere cumi na kabiri cumi na rimwe hatondetse impano zitandukanye umwe agahabwa gukora ibitangaza undi agahabwa guhanura undi agahabwa kurubanura imyuka undi agahabwa kuvuga indimi nyinshi undi agahabwa gusobanura indimi ariko ibyo byose uwo umwuka umwe niba ubikorera muri bo agabira umuntu wese uko ashaka umwuka w'impano utanga impano niwe uziga bukwashaka noneho mu itorero ry'intumwa hari abari barahawe gukora ibitangaza ngo ba pahuro barabikoraga ba peteri barabikoze nk'uko twabibonye ariko hakaba n'abandi bana yahaye impano yo kuvura wa mbere mugezeho murabisoma nko muri eee mu bakorosayi igice cya kane umurongo wa cumi na kane haranditse ngo kane cumi na kane haranditse ngo ni abakorosayi ni ahavuze ngo ruka umuvuzi ukundwa ruka umuvuzi ukundwa nibaza ko ari aho ngaho uwo muronko murawusoma mu gihe intumwa zakoraga umurimo wivuga butumwa zifite paburo urakora igitangaza zifite petero urakora igitangaza mu makorosari kane cumi na kane handitse ngo ruka umuvuzi ukundwa na dema barabatashye imana ibigena yari yaratanze n'indi mpano yo kuvura tuhiru hakoreshejwe imiti ibi bisanzwe ubwo umutegwa wa mbere mvuga ni uko hari abanyabitangaza muri iyi minsi ya none batemera ko n'umuntu yajya kwa muganga ahubwo bakaba barindiriye ko hazajya hakorwa igitangaza gusa ariko ni murebe pahuro agatambaro ke kari gukiza ni murebe petero igicucu cye kiri gukiza ariko pahuro ari kwandika ari no gushimaruka umuvuzi ukundwa mu byumve ko bo ziriya ntumwe azi zizi ko nubwo zakoze igitangaza ariko n'uwimana yahaye kuvura nawe ni umukozi w'imana bose bakuzuzanya kuko umugambi w'impano mu itorero ni ukugira ngo zuzuzanye none ho uwo niwe mutego wa mbere abantu bakunda ibitangaza ntibajya bemera kwivura abantu bakunda ibitangaza ntibemera no kwirinda umuntu akarya akagura boshyingura kugeza ubwo igifu kizashwanyuka akumva ko hazaza umuntu agasenga gusa akajya akora ku nda ngo gifukira gifukira kandi uwo murwayi ari we witeye icyo gifu ku bazi ibyanditswe byera niyo yose yabaga agiye gukiza umuntu indwara ndwara yatewe n'ingesoze mbi gera abanza ngo ngukirije ibyaha genda ntukongere gukora ibyaha ibyaha byabura bibabariwe ngo kuko yabaga azi ko ibyo byaha ari byo byabaye nyirabayazana indwara arwaye ariko abubu barashaka ngo azajya imbwa ingurube azajya urusenda rw'irohemo ntirushake rumutwike azanywe inzoga ntashaka zimwe bisa icyuma narangiza agende bamusengere ibyo bikire gusa ari we wiyica oya ubu ni umutega abantu b'abanyabutangaza baguyemo imana ikora ibitangaza ariko hari n'ibindi yafashe ibirambika mu biganza byacu ibyo dushoboye kwikorera ntabwo imana ikora igitangaza ni nacyo nicyo kuba yaraduhaye ubushobozi bubikora nacyo ni igitangaza ikindi mvuga imana yadutegetse ko dukora tugakora ngo yajya kuduha umugisha isezerano riravuze ngo izahira imirimo y'amaboko yacu ariko abanyabutangaza bo barababwiye bati bati ugusenga ahubwo nutwo mujye mutuzana jubunywe ubukene hano zana zana nzabasengera wari ufite garagure moto ngiye kubasengera wari ufite moto yimuka ku modoka iryo sengesho rizakora igitangaza umuntu atakoze bugake yabaye umukire uwo ni umutego w’abanyabitangaza ahubwo umuntu arakora imirimo noneho imana yajya guhira igahira imirimo y'amaboko dukora ngarutse kuri iki cy'ubuvuzi abanyabitangaza benshi batemera reka mbibutse ko batakora ibitangaza ngo barushe imana n'umwanozo wayo yesaya imana niyo yategetse hezekeya ngo urapfa gena ibyawe kuko iminsi yawe nayishyizeho iherezo imana niyo yongeye kunyurira muri yesaya ngo Hezekiya ko mwongere imyaka cumi n'itanu imana mbese nawe byumve imana iramutse yongeye imyaka cumi n'itanu ku buzima bwawe izindi shubure wajyamo ni ibiki kandi ariko muri yesaya mirongo itatu n'umunani ndashaka ko abantu bacika uyu mutego umurongo wa makumyabiri n'umwe kandi yesaya yari yabwiwe ngo umubumbe w'imbuto z'umutini bawushyire ku kirashike azakira ubwo imana imwongere cumi n'itanu ariko ntibigarukiye aho kandi n'iyo ibishaka byajyaga kugarukiraho ariko iravuze ngo oke ndayongeye ariko inzira biri munyuremo niye musekuru imbuto z'umutinde icyo kibyimba cyamufashe mu ivi mupfukireho arahita akira ubwo imana nyiri ibitangaza abantuzi bayo yatumye gukora ibitangaza ni yongeye no kubatuma kuvura ngo habe n'ikindi gitangaza ariko kinyuriye mu byo bita ubuvuzi kamere ubwo si ibyo gusa ndarangira n'abasoma itangira mirongo itatu na karindwi umunani makumyabiri na gatanu muzasoma ndagira miyoni umunani makumyabiri na kabiri aho se muzajya murahasanga imvugo yari imenyerewe mu gihe cya kera kandi ivugwa nabi imana bakorerwamo n'ibitangaza ngo mbese gariyade ngo nta muti womora ubayo ngo abishima yari ngo bari bajyanye ngo imiti ngo yomora ugasanga ngo gerayo ngo yomore ibisebe murebe wa musamariya mwiza ngo agura gerayo ngo aramwomora iyi mana nyiri ibi tangaza ni nayo yategetse ko hari abandi banyura mu ishami ryo kuvura bitaye ku cyo umubiri wabuze bagisubizamo bakoresheje imiti kamere yaremwe n'imana nuko igitangaza kikagaragarira mu buvuzi kamere aho niyo hano icyenda umurongo ni wa cumi na kane yesu ubwe impumyi muhagarara imbere byari bihagije ko yesu arebaho igahumuka byari bihagije ko atungaho agatoki igahomoka byari bihagije ko ategeka kuko hari n'ahandi yabikoze igahumuka ariko yatobye akondo reba uko kwirushya asiga ku maso amutegeka kujya gukaraba kwari kugira ngo ibitangaza mumenye ko hari n'aho binyurira mu miti n'uyu munsi wumva riravura nayo maso rirayavura ubwo rero umutego wa mbere ndumva ari ukugira ngo nshimangire abantu bajya bibwira ko ubwo ubwimana niyikize e yabona umuntu ugiye kunywa imiti yabona ugiye kwa muganga ngo bagiye mu bapfu mudisi ngo bane ba bandi batizera ngo ntago bazi ibitangaza by'imana imana nyiri ibitangaza niyo yakoze n'igitangaza cyo gukirisha imiti kamere ibyashuwe makumyabiri na kabiri umurongo wa kabiri muzasoma kuri umwijungwa hazaba hari igiti ngo ibibabi byacyo bizaba ari byo bizajya bivamo imiti yo kuvura amahanga muzasoma mureze keri ine na karindwi cumi na rimwe kugeza cumi na kabiri naho havugwa igiti kivura ngaho ine na karindwi eze cumi na rimwe kugeza cumi na kabiri ibi kwerekana mu mutego rwose wabanze kujya kwa muganga bajijishijwe cyangwa bishwe ubwenge n'ibitangaza ibi bihimbano ine na karindwi cumi na rimwe haranditse ngo ariko kameheri cumi na kabiri ku nkombe z'uwo mugezi mu mpande zombi hazamera igiti cyose cyera ibiribwa ibibabi byabyo ntabwo bizuma n'amatunda yabwo ntabwo azabura bizajya byera uko ukwezi gutashye kuko amazi yaho azava mu buturo bwera amatunda yabyo azaba ibyo kurya nabyo ibibabi byabyo biba umuti uvura iyi ni imana inyira imbaraga inyira ubushobozi yagenye ko hari aho tuzakora ibitangaza nk'uko bikorwa inagena ko hari aho tuzavura kandi byose akaba ari ibitangaza by'imana umutegwa wa mbere ndumva nawusoresha gusoma amagambo mwene data yavuze ibyo byatumye Satani kubwo gushimangirira ubujiji muri abo yaziritse ku katsi ndasoma nk'iparagarafi enye zo mu gitabo cy'ibyaduka ndajya nsobanura gake gashoboka ndahera urupapuro rw'ijana na mirongo itandatu n'icyenda akagengo ka magana atanu mirongo icyenda na kane ibitangaza bizakorwa abarwayi bazakirizwa imbere yacu ibitangaza bizakorerwa mu maso yacu mbese aho twaba twiteguye ku bw'igeragezwa ridutegereje ubwo ibitangaza by'ibinyoma bya satani bizarushaho kwigaragaza mu buryo bwuzuye abantu bakoreshejwe n'imyuka mibi bazakora ibitangaza bazateza abantu uburwayi babakoreyeho ubufindo bw'ubukonikoni maze noneho babavane mo ubwo burozi maze bituma abantu bibwira ko bari barwaye bakize mu buryo bw'igitangaza ibyo Satani ntiyahwemye kubikora inshuro nyinshi vuba aha hagiye kubaho ibyaduko bitangaje Satani azaba yivanzemo ijambo ry'imana rivuga ryeruye ko Satani azakora ibitangaza azatuma abantu barwara maze abakureho imbaraga ye y'ubudayimoni barebwe nk'abakize iyo mirimo igaragara nk'iyo gukiza izaba ikigeragezo izabera ikigerageza badivansitse mu wa karindwi binyuze mu mitego y'uburiganya satana ashobora gukora ibitangaza bizagaragara nk'iby'ukuri uko niko yiriningira kuyobya bisi mu gihe cyo sori uko niko yiringiraga kuyobya bisi mu gihe cyo kubaturwa kwabo bava mu igipu icyo nshatse mujye mureba kuri televiziyo si ngombwa ngo dusome inyandiko turangirire mu mpapuro ahubwo tujye tureba nuko biri gusohora kuko byarahanuwe aho umuntu aza abantu bari bazima imbere ye afite imbaraga ye ya Kidayimoni moni ahanzweho yarangiza akabahuha ati

kandi ibyo bitangaza ngo bizaba ari ibitangaza bifatika nubwo bitazatanga umusaruro urambye bizaba ari ibifatika bizaba ikigeragezo no kubaza amategeko y'imana ndabirindura urupapuro nsome indi paragarafe nk'ebyiri ibitangaza by'ibinyoma bya dayimoni nibyo bizigarurira isi kandi azamanura umuriro uva mu ijoro azakora ibitangaza kandi iyo mbaraga itangaje yo gukora ibitangaza izaba gikwira mu isi yose ndataruka yakoraga ibitangaza bikomeye ndetse kugeza ubwo amanura umuriro uva hejuru mu maso y'abantu kandi yayobeshaga abatuye isi ibyo bitangaza yahawe gukora aha ntibavuga ibinyoma byo kwiyoberanya byoroheje abantu bayobeshwa ibitangaza nyabyo abakozi ba basatari bashobora gukora si si ibyo basa n'abakora abantu ntibabyumve ko rengwa ibyo ni ibinyobwa ngo ntabwo byashoboka byashoboka ntabwo ari ibitangaza basa n'abakora ahubwo abakozi ba satani bahanzweho uyu munsi wa none bakora ibitangaza bifatika ariko batatumwe n'imana badakira ko urutega amategeko y'imana ndasoma irindi jambo mu gihe kugaruka aka ni hepfo ni hepfo uburyo ko yakoreshaga tuyakoreshaga ubwo kubwiriza ijambo ry'imana no koroshya imibabaro akize indwara mu buryo bw'igitangaza ariko neretswe ko muri iki gihe tudashobora gukora muri ubwo buryo kuko satana azifashisha imbaraga ze mu gukora ibitangaza abagaragagubimana ba none ntibashobora gukoresha ntibashobora gukora bifashishije uburyo bw'ibitangaza kuko imirimo y'ibinyoma yo gukora ibitangaza byo gukiza indwara izakorwa izakorwa ikazitirirwa imana ubwo mwumve ko ahubwo twebwe twiyamwe gukora ibyo bitangaza ngo tubigire urugero rw’ubuyoboke ari nayo mpamvu kimwe n'intumwa za mbere iyo zabaga hari Imana yazikoresheje ntizirataga zarataga imana rimwe na rimwe na yesu ubwo ushoboye nyir’ububasha akavuga ngo ntimubivuge niyo mpamvu usengeye agakira urambitseho ikiganza agakira ayo makuru ntagutangaza ariko aba bari kwamamaza imyuka ya kidayi kuko hari umwuka bagendana wa Kidayimoni bamanika n'amatangazo ngo muzazane n'ibirema ngo randevu nibunaka k'umwuka ari wo ugukoresha utanze randevu uwo mwuka ntagukoresha uwo munsi imana yabonye atari ngombwa ko ibikora ariko kuko ari umwuka wabo babiziranyeho na Satani bakandira igihe bashakiye ibitangaza bikaza ab'imana barabwiye ngo ubwo buryo ntituzabukoresha nta n'icyo bunavuze n'ibibaye byose bikozwe n'ab'imana ntatangazo nta no kubi birangirira iyo kuko imana yonyine niyo dushaka ko ihabwa icyubahiro rero uwo ni umutegu umwe umutegu wa kabiri ibi bitangaza bizongera ubukana bigeze ubwo ngo satani azura n'abacu bapfuye ibyo byanditse mu gitabo cy'intambara ikomeye ni ikigo cya mirongo itatu na kane kandi abantu ntabwo babyiteze ibaze nawe uwawe wakundaga yarapfuye ukabona arazamutse ni paje y'icyongereza ni magana atanu itanu na kabiri he has power to bring before men the appearance of the departed friends afite ubushobozi bwo kugaragariza imbere y'abantu Amasu abantu bafite amasura n'inshuti zabo batandukanijwe n'urupfu the count afet is a perfect neza neza uwo mwene wanyu wiganwe uhinzwe na satani azaba asa neza neza n'uwanyu wapfuye the familiar look the weddedon is upreporoduce with marvellous distinctness uko yasaga uko amagambo ye yavugaga amagambo yajyaga avuga ijwi rye n'inyico yaryo byose azabikora mu buryo bw'igitangaza busa neza neza mahwe nk'uko nyakwigendera yavugaga many are comfortered with the assurance that the loved ones are enjoying the buce of the ngo bamwe bizabarima agatima bibasubiza agatima mu nda bishuke ko izo nshuti zabo batandukanyijwe n'urupfu ziri mu ijuru ahantu zihiriwe and without suspicion of danger they give ear to seducing spirit and doctrines of divorce nuko nta kwikanga ikibi cy'akaga kabunamiye abantu bazategera amatwi imyuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni when they have been red to believe that they did actually return to communicate with them satan causes those to appear who went into the grave and prepared eeee kugira ngo yizeze abantu ashingiye kuri abo bapfuye bagaruriwe kugira ngo baze kubaganiza satana zazura n'ababo bari barapfuye ari inkozi z'amabi abo nabo bazi neza ko bapfuye batiteguye batijuje n'imana they claim to be happy in heaven and even to occupy exalted position in bazavuga ko banezerewe mu ijuru kandi bababwire ko ndetse aho mu ijuru ari mu mwanya wose ukomeye ushyizwe hejuru and that the era is widere tot dat no difference is made between the elisias and the wicked nibwo ikinyoma kizakwirakwizwa muri rubanda kw iyo mu ijuru ntatandukanir uko abantu bagerayo bagafatwa ntatandukaniro hagati y'inkozi z'ibibi nabakiranuka abazasoma iki cigisho <muchichichijisho> baza harimo byinshi bazasobanurirwa ngo uw'umutego uturindiriye vuba bidatinze aba babwiriza b'ibyatwa buzuye imyuka y'abadayimoni aba bajya gushaka impigi muri za Nigeria n'ahandi abajya gushaka abakonikoni n’abamago muri za angola na za zambia bakabwiriza ku buryo aratunga akaboko arakubwira ati kora kuri radiyo nk'uherekera igitangaza aba bazazura n'abacu bapfuye neza z'ukana isura n'ijwi n’imvumba n'imvumbazamajwi ugire ngo niwe neza noneho ngo igikomeye azuremo n'abapfuye nawe uhamye neza ko bapfuye batiyujuje n'imana bitewe n'aho baguye n’ubugome bwabo n'urugomo rwabo noneho ngo nibwo azashimangira mu bantu ngo ibyo kwigwa mwigora muharanire ibyo gukiranuka ni ukuri nta mpamvu zabyo mu ijuru, inkozi z'ibibi n'abakiranutsi bafashe bafashwe kimwe ni mu nimwifate uko mushaka ngubu umutegwa wa kabiri na wo uturindiriye hano imbere rero yenda nubwo turi buhabwe irindi jambo ry'umusozo ariko reka mbengarukiye aha mvuga ko ibi bitangaza biriho ubu ni umutego hari abakecuru bafite imitima itaryajya hari abagore n'abagabo bafite imitima itaryajya batwawe babihogoreye babona bashaka ubuhanuzi ijwi ry’Imana ryavuze igitangaza cyakoretse ibyo gusa bakirengagiza ukuri kwanditse kandi gusobanutse abantu barindira igitangaza na na ufite isambu ufite isuka ufite imbuto imana itanga izuba ni akanga no guhinga akifumbata ngo ashaka igitangaza kibizamugaburira uba urumva rero ko ibitangaza byabaye umutego muri rubanda murakoze eeeh rero akoze wacu terekereza ko ibintu byaba biri gusobanuka neza ku bakurikiranye ese dusa n'aberekeza ku musozo muri ibi bitangaza byose bikorwa ni ikihe gitangaza gikomeye ni ikihe gitangaza kirenze ibindi cyakorerwa umuntu kikitwa nyakuri kandi gikomeye birenze ibyo turebesha amaso yacu umuvandimwe cyiza leonidasi yabidufashamo urakoze cyane igitangaza gikomeye nshaka kuvuga ndabanza nk'isome mu gitabo cya yohana mu gice cya gatanu ku murongo wa makumyabiri na kane havuga itandukaniro ry'ibyo twebwe dushobora gukora dukoreshejwe n'imana n'abakorera Satani ibyo bakora aho bitandukanira birigaragaza no mu mirimo nk'uko umuvandimwe yabivuze ntabwo ku bantu bazasoma muzisomere mu gitabo cya ubuzima umuzingo ni uwa mbere ku rupapuro rw'ijana na cumi mu cyigisho kitubwira ngo igituma hariho igihe Imana idakora ibitangaza buriya harayi ibitangaza imana itazadukoresha nk'ibyo bavuze kuri satani byo kwiyerekana ahubwo twebwe ikadukoresha ibikorwa byo gukiza bitari ibyo kwiyerekana tumubuhe buryo nta kuntu wazajya upfukamye iruhande rw'umurwayi yarembya niha uziritse ihene hariya n'intama n'inka ngwima ni gukoresha igitangaza kandi igitangaza cya mbere wari gukora kiruta ibindi byose ari icyo gufata rimwe muri ya matungo ukarigurisha ukamuvuza nk'uko waba undi wari ufite amavuta yaherayo yomoje inkomere ibyo yari afite amavuta yari yitwaje kigasigara ari igitangaza kivugwa n'uyu munsi tukaba tukigiraho mu banyamadini bo bakaba bashatse n'ibyiciro byitwa umusamariya mwiza bagendereye kuri icyo gitangaza uwo muntu yakoze ari n'umupagane reka mvuga ikindi gitangaza muri Yohana gikomeye Yohana hantu gatanu makumyabiri na kane haranditse ngo ni ukuri ni ukuri ndababwira ukuri yuko uwumva ijambo ryanjya kizeru watumye aba afite ubugingo buhoraho kandi ntazacirwaho aho ahubwo aba avuye mu rupfu ageze mu bugingo igitangaza gikomeye ni ukubona uwo ari umugomahindu kumugira neza igitangaza gikomeye ni icyo kubona umuntu wari umunyabyaha ruharwa ahinduka umukiranuti cyangwa se akaba umwizeranyakuri nibyo bavuze ngo akaba avuye mu rupfu ageze mu bugingo reka nsoma uyu muronko nk'use mvuge ntandi magambo awusobanura mu kugana yesu makumyabiri na gatanu ni ukuri ni ukuri ndababwira ukuri yuko igihe kije ndetse kirasohoye ubwo abapfa bumva kandi bazumva ijambo ry'umwana w'imana n'abaryumvise bose bazaba bazima kuko nk'uko data afite ubugingo muri we niko yabuhaye umwana ngo abugire nawe kandi yamuhaye ubutware bwo guca amateka kuko ari umwana w'umuntu ntimutangazwe n'ibyo kuko igihe kigiye kuza ubwo abari mu bituro bose bazumva ijwi rye bakavamo abakoze ibyiza bakazukira ubugingo naho abakoze ibibi bakazukira gucirwaho iteka iteka ryose bishatse kuvuga iki rero uyu murongo basomye igitabo cyo kugana yesu ku rupapuro rwa mirongo ine na kabiri mu cyigisho kitubwira ngo urugero rw'ubuyoboke haranditse hati nta kimenyetso cyerekana yuko umuntu yihannye by'ukuri keretse iyo ahindutse ukundi umunyabyaha iyo agaruye ingwate akariha ibyo yibye akatura ibyaha bye akabyerura ntakikire agakunda imana n'abantu amenye rwose ko avuye mu rupfu ageze mu bugingo icyo nacyo ni nigitangaza kubona umuntu wahoze ari umunyabyaha ruharwa ahinduka umwizera nyakuri nk'uko bibiri yitubwira ngo uwibaga ntakongere kwiba ahubwo akoresha amaboko imirimo ngo abone ibyo gufasha abakene umuntu wari waramaze abantu ibintu mu bantu abacucura abiba kubona yongera gukoresha amaboko ye ibyo gufasha abo yakenesheje abanyaga basahura abiba nta gitangaza kiruta icyo ngicyo ku buryo igitangaza gikomeye ari ukubona uwo ari umuntu mubi ahindutse umuntu mwiza ibyo muzabisoma no n'amahugurwa ibihe byose aho basobanuye ko igitangaza gikomeye cyane ari uguhinduka k'umutima w'umuntu nacyo ni igitangaza rero kubona umuntu ava mu bibi agakora ibyiza burya ngo nacyo ni igitangaza gihwanye no kuzuka nyuma mpamvu nkugana isi wavuze ngo amenye ko avuye mu rupfu ageze mu bugingo rumva icyo ari cyo gitangaza gikomeye kuruta ibindi murakoze niba umuvana imwe nta kiritimana nawe yagira icyongeraho murakoze icyo nongeraho kirahari kuba duteze amatwi ibi bitangaza twavuze ubwo ntibimwe bitandukanye ngo no guhanura no kuvuga indimi kuko byose ni ibintu abimana bakoreshejwe n'imbaraga y'umwuka wera ntabwo twigeze tubihabwaho mbese ngo bibe sitandadi bibe umurongo ngenderwaho bibe igipimo twapimira ngo tumenye ngo uyu muntu niwe wimana kuko yagikoze ahubwo uwo mwuka ubitanga abo yabihaye iyo ari iby'ukuri bizana n'ibiyindi twabwiwe kureberaho k'umuntari w'imana ni abagana ya gatanu makumyabiri na kabiri ni umurongo woroheje gusoma ariko uruhije kumva kuko abantu aho ndi si bose ariko ni benshi haranditse ngo ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo mbese wa mwuka ugaba impano zirimo no gukora ibitangaza imbuto z'uwo mwuka ntabwo ari bya bitangaza abantu batwumve ntabwo imbuto z'umwuka ari bya bitangaza ahubwo imbuto z'umwuka ni urukundo ni ibyishimo n'ibyishimo n'amahoro no kwihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka no kugwa neza no kwirinda ibimeze bityo nta mategeko abihana icyo ngiye gusobanura kuri uyu murongo abashaka kureba kuko iki gisubizo cyo ndagitanga ku gitangaza kiruta ibindi ndongera ku byo mwenda itatayabuze mbanje kuvuga aka kantu abashaka kurebera abakozi b'imana nyabo cyangwa se abatari nyabo ku bitangaza bidasanzwe bakoze baba bayobye kuri uyu murongo ahubwo dore aho mwarebera umukozi w'imana ibi ni ibintu umuntu atakwigira ku bumvikisi wahire nijyambambara uhuyeze ukayigiza ku buryo wabyigana umuntu ubona imfubyi umupfakazi umukene impunzi begeranye agafata umushahara w'ibihumbi ijana w'ibihumbi magana abiri akavuga ngo nge sinabureye sinabwiriwe no muri sitokani nk'ibyo kurya akayisosora akayabahereza ngo nabo bararire bagubwe neza afite imbuto y'umwuka yitwa urukundo iyo ntawe uyigana nta n'uwo satani yayiha kuko ntibyashoboka umuntu ntangara bakamugirira ibibi ibi bikabije yarangiza akihangana akaba afite imbuto y'umwuka yitwa kwihangana noneho njya ntangara aba bahanuzi bacu muri iyi si ya gikirizito b'abayobe bari gukora ibimenyetso n'ibitangaza bajya bananirwa kugabana amafaranga bavanye muri rubanda ka kadini bakagasatura none umwe akajya gucana akariro ke hariya n'undi agacana akariro ke hariya kandi yageze za ndimi kwa guhanura bigakomeza uwo mwuka waba ari uw'imana ntube wareza imbuto y'urukundo ngo bakundane maze abo bananiwe gukundana bangana banatukana no kuri sosho mediya umwe iyo ageze agahanura n'undi iyo ageze agahanura kandi ibyo bahanuye bikaba byo byaba ari iby'imana barananiwe gukundana ariko imbuto y'umwuka ni urukundo abo bakundana ntibavanguramoko nta nzego nibasuzugure abakene imfubyi n'abapfakazi bahabwa agaciro abo buzuye urukundo ni ikimenyetso cy'umwuka imbuto z'umwuka ni urukundo ni ibyishimo nubwo baba bapfushijwe ni amahoro nubwo isi n'ubukene byaba bikuguye nabi kugira neza ingeso nziza ibimeze bityo nta mategeko abihana rero guhinduka ukagira izo mbuto nicyo gitangaza byanditse mu wifuzwe ibintu byose babivuze gerekany asome igitangaza kiruta ibindi nibaza ko hari nawo musozo igitangaza kiruta ibindi lechangema du ceur hume guhinduka koumutima w'umwana w'umuntu la transformation du cracteur guhinduka kw'imico ye ete milacre par lecer servere insovere toujour viva deploye son activité pour derivre resame ni igitangaza umukiza uhoraho muzima e akoresha agambiriye kubatura cyangwa se kurokora umutima w'umuntu inivi consequent en crist etengra milacre imiberehe ifite icitegerezo cyiza muri kristo nicyo gitangaza gikomeye nicyo gitangaza gikomeye voisi Les signes qui devraient aujourd'hui et toujours accompagner la prédication de la parole divine. Ndi chichime nyezo, simusiga uyu ou y kandi anone, kandini tekariose, chigomba kujendana, no kugiru zguakujambogiman. La présence de sainte Cypri, donna de l'efficacité à la parole pour la régénération de ceux qui l'écoute. Koko, ou kogu hinduka, ni yombaraga yumu wimana, itanga ubushobozi bw'ijambo ry'imana iha ubushobozi ijambo ry'imana rikavugurura kandi rigahindura abaryumva igitangaza kiruta ibindi ni uguhinduka kw'imico ni uguhinduka k'umutima w'umunyabyaha akeranoneho zambuto z'umwuka arizo dusoma mbese ubwo kuba twumva ntukarebe ngo yahanuye ntiyarushe umupfumu ntukarebe ngo yakozeho umurwayi arakira ntiyarushe abamagwe n'abakoni nibo muri zambia na afurika hepfo na tanzania abasumba wanga najyaga numva ngo nabi nabikongwe ntukarebe ngo umuntu ngo yavuze ibyo nakoze ibyo ni ibisanzwe yavuze ibyo wakoze satana murimo wabikoze satana aguhagarikiye araza arabimwongorera kuvuga ibyo wakoze nta gishya yari avuze abapfumu barabarusha cyane ariko uzarebe ngo umuntu uyu muntu afite urukundo yego baramuhemukiye barababarira cyane yaraturanye n'imfubyi arayigisha arayire arayikwera irashyingirwa yubaka urugo rwose ntabwo ibyo wabyiganye nta n'uwabikora arimo usatane ngiza imbuto z'umwuka uwo mutima uhinduka ukabaho utaremereye rubanda ngeke igitangaza kiruta ibindi nicyo twe dusabwa cyokora icyo cyo twagiharanira kandi ijambo ry'immanurira bidutegeka murakoze reka nshuti bavandimwe reka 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 ariko yenda muri byinshi byavuzwe muri byinshi byasobanuwe hano kandi nibwira ko byumvikanye reka duhereke umuvandimwe nta kiritimana emanuel abantu basigaranike ikibanze murakoze icyo abantu bazirikana kandi bakagica akaronko ni iki n'ubundi dusorejeho guhinduka k'umutima nicyo gitangazo gikomeye icya kabiri mvuga ni iby'ukuri ko imana kugira ngo yemeze rubanda ko ari imana koko ikorana n'abana bayo imana kugira ngo inyure mu bana bayo yoroshye imibare ya rubanda ni iby'ukuri ko tukiza indwara dusengeye abarwayi tukiza indwara tuvuye abarwayi ibibazo bireyuka dusenze bikeyuka ariko ibyo ntabwo ari ikimenyetso si musiga cy'uko umuntu akorerwamo n'imana kuko twabonye ko no ku rundi ruhande byahaniwe ko azabikora ibyo abantu niba nshimangira wa murongo wo muri matayo yo karindwi makumyabiri na rimwe ababyishinze kandi badakorerwamo n'imana ngo bazatungurwa babwiye yesu ngo twakoze ibitangaza turahanura dukiza abarwayi twirukane abadayimoni none kuki utari kutumenya bababwire ngo sinigeze kubamenya mwumva imbere mwakoze zibi bimwe hatazagira ngo uwiratangazamura urutugu ngo kuko hari ibyo akora hari ibyo wakora utarusha abapfumu ariko urukundo rusabye rugirira neza abandi urwo rwo ruva ku mwana urufite afite umwuka w'imana aba icyo abantu baharanira murakoze yeee rutiyo vandimwe mwarimu dukurikiye reka dusoreza aha iki kiganiro ariko kuko hari iby'imana reka nanone nk'uko twatangiye dusenze reka dushimire imana ko twibwishoje amahoro tubifashijwemo n'umuvandimwe cyiza leonidas urakoze muremyi wacu ugira neza uri mu ijoro dukora ibikomeye watumurikiye mu ijambo ryawe utweretse ko ibitangaza atari byo dukwiye kwishingikirizaho ahubwo dukwiye kwishikiriza ku rukundo rwawe rwatumye witanga ku bwacu ukaduhishurira umucyo w'ijambo ryawe kugira ngo tumurikire twe kuzayobwa n'ibitangaza by’ibinyoma bya satani ayo mahirwe waduhaye turayagushimiye ngo uhabwe icyuma tugushimiye aka kanya k'ingenzi kaduhishurire aho imitego ya satani yihishe nawe ukuri kuri kugira ngo twe kuzayobwa n'ibimenyetso n'ibitangaza byo mu minsi y'imperuka ahubwo ngo tukwishingikirizeho tugendere mu mucyo wawe dukure inkomyi hagati muri twe ngo umwuka wera abone aho akorera nabyo bihimbareze ubwo tugiye kuvaha umwuka wawe urakomeza shimangire ukuri kwawe mu mitima yacu kandi n'abaduteze amatwi ikiganza cyawe kibe hamwe na bo kugira ngo bahishurire umucyo uruseho ibifutamye ubibafuturire ibitagenda neza ubibayoborere n’ibidatunganye bibatunganirize twese nidutunganire imbere yawe tuzaguhimbaze byose bitubera uko ushaka ibyo umwanzi adushakira byose bitsindwe tubisabye mu izina rya yesu